Yes, turabara muri kijero mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV tukaba rero twageze muri Sports Zone y'uwa gatandatu. Hatuza kubera tuganira mu gihe cy'amasaha abiri no kuva kuri isaha ya saa 3 zamaze kurenga minota 10 kuzageza ku isaha y'isaa 5 kabisa nkuko musanzwe mumaze kubimenyera. Hanyuma rero uyu munsi turaza kuba tuganira birumvikana kuri gahunda zari za shampiyona ndetse tuze kureba ku mugabane wa Afrika uko bihagaze, tuze kwina muri Chan turebe uko gahunda zifashe ndetse tunarebe nicyo abanyarwanda bari kwibaza hariya kubera ko Uwikunda Samuel yaza gusifura umukino wa Nigeria na Ghana. Turaho kandi twaje kuvujya muri shampiyona ya Maroc turebe mu Misiri uko bihagaze kugeza magingo ya kubera ko muri Maroc murabizi ko dufite yo umunyugaro w'umunyarwanda Imana Ishimwe Emmanuel ndetse ekipe ya AS FAR Rabat ikaba ikomeje kuyobora urutonde rwa shampiyona. Turaza kuva ngo rero tujye mu kubugana iburayi nta cyakindi kiri kuvuga usibye umukino wari uhuje ikipe ya Manchester City na Arsenal, ikipe ya Arsenal igatsinda igitego kimwe ku busa mu kino ejo rwa rya kane cyangwa se round 4 ya FA Cup cyangwa se igikombe cy'igihugu cyangwa se itegurwa n'ishyirango ry'umupira w'amaguru hari mu gihugu cy'Ubwongereza FA. Ariko tuzi kuvanga aho twinagiye muri NBA turebe uko ba Stephen Curry baraye bigenje kuko ba Stephen Curry na Golden State Warriors batsinze ikipe ya Toronto Raptors. Hanyuma rero Stephen Curry akaza gutsinda amanota 35. Hanyuma kandi rero turaza kuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo J Yasana cyangwa se Sana Juice Gorilla Games, turi kumwe na Intraco Feeds, hanyuma turi kumwe na Sofarite Business, turi kumwe na Rwanda Form, turi kumwe na Nziza View Guest House, Matera Dodoma, turi kumwe na Canal Plus ndetse na promosiyo ya Tsinda pe no kandi turi kumwe na RBC muri gahunda ya inzoga z'abato ndetse n'ubukangurambaga mpuzamahanga bwo kurwanya asida kabisa. Reka rero muri abafatanyabikorwa mpere kuri Gorilla Games. Gorilla Games ni company ya mbere hano mu Rwanda igufasha gutega ku mikino itandukanye yaba uri mu rugo cyangwa se uri ahandi hantu ushobora kubikora utiriwe ujya kuri shop yabo. Aba bagabo rero muri Gorilla Games bakuzaniye gahunda ya weekend jackpot aho baguha ipari hanyuma rero bagashyiraho amakipe runaka imikino iteganyijwe. Hanyuma icyo ukora ni iki, uragenda ugakanda akanyenyeri 8 8 urwego, icyo gihe niba ukoresha USSD hanyuma cyangwa se ukoresha telefoni isanzwe ukanza akanyenyeri, hanyuma rero byarangira ukareba iyo mikino yose uko imeze ukagenda uko izagenda. Iyo bimaze ku iyo imikino yose irangiye bahita bareba niba koko ibyo wanditse cyangwa se uko wateze ariko byagenze, hanyuma basanga ari nako wabikoze bagahita bavuga miliyoni 7. Ubushize badusobanuriye ko mu gihe muhuje iyo jackpot muri abantu benshi tuvuge muri abantu 4 mwese mwabihurijeho bikaba izo miliyoni yenyu murazigabana nako zirindwi murazigabana kubera ko umunsi ushize iminsi ishize bazanye abagabo 3 ariko abari batsinze iyo jackpot bari 4 bityo rezo miliyoni 7 bagomba kuzigabana. Iyo rero niyo bita weekend jackpot. Hanyuma rero ku badakoresha USSD code ushobora kujya kuri www.gorillagames.com ukiyandikisha hanyuma ugatangira kuba warya amafaranga binyuze muri Gorilla Games Rwanda weekend jackpot, ibintu ukagenda neza cyane. Hanyuma kandi muri Gorilla Games bagufitiye ikitwa Bet Builder. Bet Builder imeze gute rero, ni igihe ufite amafaranga 200 kuri konti ya Gorilla Games, aya amafaranga 200 ukayatega ku mukino umwe ukavuga uti wenda urugero Arsenal yatsinzwe na Manchester City igitego kimwe ku busa, ukavuga uti muri uyu mukino ati Nathaniel Ake ni utsinda igitego icyo iyo karobusi yo yambere, ukavuga ati ni igitego kiri buze kurangiza umukino, ubwo umaze kuvuga ko City iri butsinda igitego kimwe, ukavuga uti muri uyu mukino Erling Brot Haaland ntari butsinda igitego iyo no busi ya gatatu, ukagenda ushyiramo ibyo bintu byose hanyuma bigatuma nta kindi bimaze ahubwo bizamura odds cyangwa se ibikubo by'amafaranga 200 akagenda azamuka akaza kuba amenshi kabisa nawe ukaza kurya agatubutse. Hanyuma ku bindi bisobanuro bahamagare kuri 0788383309, iyo ni nimero wabahamagaraho hariya muri Gorilla Games. Mbibutsa ko abantu bari munsi y'imyaka 18 batemewe hariya muri Gorilla Games, nta serivisi nziza wabona hariya muri Gorilla Games, rero uri under 18 kabisa. Gorilla Games ntabwo ari iy'abato, rero mugomba kuba mubimenya. Hanyuma kandi reka mbabwire ko ndi kumwe na ji ya sana yo mu gakombe, ni ji iri mu bwoko bune, hari ji y'umwembe, hari y'icunga, hari ndetse ni ji ya pome, zone 3, hanyuma hakaba n'iya 4 ufata izo nkubwiye 3 ukongeramo strawberry cyangwa se inkeri, urumva. Hanyuma rero ikaba ariyo ji ya sana ya 4, hanyuma kandi mbwira ko ari amafaranga 200 aho waba uri hose mu Rwanda, nusanga hari aho barenzeho 50 uzabwire ko Saddam yavuze ko bitemewe. Ubwo rero mugende muyigure ibintu bigenda neza cyane, iyo ni ji ya Asana akabisa.
Hanyuma kandi reka mbabwire ko uyu munsi tuza kuba tuganira kuri shampiyona y'u Rwanda ageze ku munsi wayo wa 17. Reka duhere ku mukino wahuje ikipe ya Police FC urumva ikipe y'igipolisi cy'u Rwanda itsindwa na Espoir ibitego 2-1 mu karere ka Muhanga. Muze Jeff adufashe atuzanire ibyaranze uyu mukino cyangwa se uburyo ibitego byagiye byinjira muri uyu mukino hariya kuri stade ya Muhanga. Ikipe ya Police FC yabanjwe igitego cyatsinzwe na Iradukunda Clément ku minota 16 w'umukino. Birumvikana ko ni match yabaye imvura ihise, ikibuga cya stade ya Muhanga barakibona ko amazi yararetse. Ikipe rero ya Police yaje kwishyushya igitego ku minota 21 biciye kuri Ntwari Evode muri iminsi uri kugerageza kureba mu izamu. Despite na position ari gukinishwamo aho akina nk'umu foyerie cyangwa se nk'umu winga ariko utuzuye, aza kukicira ku minota wa 21. Byaje kurangira ikipe ya Espoir iri ku mwanya wa nyuma ibonye igitego cya kabiri cyatsinzwe na Ndikumana Trésor akaba na kapiteni w'ikipe ni umurundi. Birangira iyo ikipe ya Espoir ihagazeho ikura 3 kuri Police mu mukino rwose. Umuntu atashya kuvuga ko ikipe Espoir yari determine kurusha Police kubera ko uburyo urebye combativity y'abakinnyi ba Espoir ukareba ubwitange bari bafite ukareba ubushake bari bafite mu mukino n'uburyo ibitego batsinze uburyohe bwabyo n'amafente uwo ni Iradukunda Clément wateraga iby'inyuma abantu bazi Luis Nani wa Manchester United ibyo yateraga ni ibyo ngibyo kabisa. Nubwo icyo gihe umutoza Ferguson yaje amubwira ati uzatera iby'inyuma nuvunika n'akazi kawe akaza kubicikaho, ariko urebye ibitego ikipe Espoir yatsinze ni ibitego byiza cyane, ni bya bitego udashaka ngo umusifuzi ngo yashyizemo inyoroshyo cyangwa se yakoze dosage, ni ibitego ubona ko Espoir yatsinze mu mukino yameritaga gutsinda kubera ko turaza no kubyumva Mashami Vincent avuga ati rwose twameritaga gutsindwa nubwo nta muntu umerita intsinzwi. Cyo gitego rero cya Ntwari Evode ku minota wa 21 w'umukino. Ikipe ya Espoir iza gucyura 3 bituma rero itangira neza cyane imikino yo kwishyura n'umutoza wayo niyo nkuru Gustave ukomoka mu gihugu cy'u Burundi. Birangira rero ikipe ya Espoir ibonye ayo manota yayo 3. Ubwo rero ahangana bari bamaze kunganya ari igitego 1-1. Hanyuma rero mu kanya turaza kuba tureba igitego cya kabiri cya Espoir uje cyagiyemo. Ahanga Evode yacunze abadefanseri ba Espoir abereka ko agiye kwinjira agiye gupasa ariko ahita yinjira atsinda igitego cyishyura. Icyo ni igitego cya kabiri cya Espoir cyatsinzwe na Ndikumana Trésor ku buhanga rwose. Ubona ko umupira avuye hagati mu kibuga abakinnyi ba Police barajijinganya birangira rero uwitwa Ndikumana Trésor bateye igitego cya kabiri. Ubwo rero birangira ikipe ya Espoir cyo ya 3. Ku ruhande rw'ikipe ya Espoir ifite Patience niyo ngira mu izamu, Claude Kuradusenge, hakaza Filigence Twagirimana bakunda kwita Mackenzie, hakaza Gilbert Mutijima, hakaza Trésor Ndikumana wari kapiteni uyu n'umurundi muramuzi ikimwe makipe atandukanye n'umu Gasogi United akiri mu ikipe y'Amagaju. Hari Corneille Ininahazwe, hakaza John Musasizi uyu n'umugande rutahizamu, hakaza Eric Niyonsaba, hakaza Clément Iradukunda, Yusuf Nitanga, abo ngabo nibo bakinnyi ikipe ya Espoir yari yashoye imbere ya Police. Police muri iyi minsi itari kwitwara neza kuko ifite ama ups and downs menshi. Yari ifite Kwizera Janvier Miza, Musiwamana Abuba Bakari yari kuri gatatu, ngo bivunikana ko Rutanga Eric yari yabanje hanze, Ruhumuriza Patrick na Musa Omari bari bahabaye, Turatsinze John ari kuri kabiri, Ngabo nziza Pacifique Nsabimana Eric Zidane na Hakizimana Muhadjiri bari hagati mu kibuga muri formation ya 4-3-3 cyangwa se 4-3-3 cyangwa se 4-3-3. Inshuti Dominique Savio aca uruhande rumwe Ntwari Evode agacurundi, birumvikana ko muri iminsi Evode rwose ari gukina nka winga macacari. Hanyuma uwitwa Mugisha Didier baheruka gukora mu ikipe ya Bugesera bamushyira ku icyenda cyangwa se kuri attaque. Hanyuma rero umukino urangira gutyo ikipe ya Espoir ibonye 3 kuri Police, mu buryo rwose wavuga ko ikipe ya Police yatangiye shampiyona ubona ko iri hasi, yatangiriye hasi ubwo ndavuga mu manota, igeraho igera ku yindi fase ya kabiri ubona yatangiye kuzamuka, ari nabwo umunyezamu Kwizera Javier yabonye izamu cyangwa se yabaye titirere abatitirarize mu izamu, bongera batangira kubona amanota kuva icyo gihe aho Kwizera Javier yagiriye mu izamu, ariko bongera noneho bageze muri fase yo kongera kubura amanota. Ruvuga ngo ni Police ya
navuga ngo iri mu cyo bita ups and downs situation ni uburyo kuzamuka banamanuka kobera ko urebye umusaruro wa muri imisi ukurikije imatch batangiriye batsindwa ubarebe ko batangiye championa nuko basoje fazare ubona ko harimo ups and downs nyinshi cyane ku ruhande rw'ikipe ya police muri imisi utashobora kumenya ikiri kuzira ariko amakuru tugira akavuga ko muri police rwose ntabwo dressing room ibintu bimeze neza cyane kobera ko abakinyi barimo ibice navuga bitatu hari igice cy'abakinyi navuga ngo b'umutoza abantu murabizi ko mu Rwanda haba mikino bango ngaba n'abakinyi b'umutoza ngaba n'aba komite umutoza afite abakinyi be kobera ko police buryo abakinyi ari ifite bakinaga amashama taraza sibo uyu munsi usanga bari gukina cyane urugero witwa Oze imyaka yose amaze muri police yari titrere witwa Danu Sengimana muri police bamuzanya avuye muri APR ari umukinyi uje kuba aje kuba nimero ya mbere wareba hagati mu kibugo witwa Twizera Imana Martin Fabrice ni umukinyi wa equipe nationale muri minsi ubona ko ntabwo ari umukinyi police iri gufata iri kubakiraho wareba rero izo mpinduka zose ziba mu ikipe wareba ugasanga Rutanga wari wigeze kuba umudefenseri mwiza muri Afrika mu bakinnyi bari bameze neza mu mikino y'amatsinda kwa Rayon Sport wareba muri iyi minsi ukabona si umukinnyi polisi ishingiyeho cyangwa se ushobora kuvuga uti ni umuntu uribuze kwifasha ugasanga rero iyo ni indi kategori ubwo hari abakinnyi umutoza afite ari gukoresha uyu munsi afatanga nimero za mbere hakaza noneho abari basanzwe bakina batari gukinishwa muri iyi minsi kandi batangijwe mu kibuga ngo bibananire ugashyiraho na kategori y'abakinnyi uvuga ngo ni class ya gatatu babandi rwose kuba bahari batanahari nta kintu bibwiye umutoza ubwo rero umuntu akazatoza neza akamenya ese biterwa n'iki kuba ikipe ishobora gushikamo ibice umutoza kuri match ya 17 ugasanga ikipe byayibera nyine harazamo igikombe cy'amahoro niharazamo andi marushanwa ukareba ko wareba rero ugasanga buri muntu wese ukurikira umupira w'amaguru aribaza polisi irazira iki gutsindwa na Espoir Espoir yatsinzwe na Zagor iri wayo Espoir yatsinzwe na Rwamagana site ejo bundi iwayo kuburyo rero namashami Vincent kubisobanura ubona ari ibintu byamugoye cyane avuga ati twameritaga gutsindwa hanyuma reka twumve interview cyangwa se ikiganiro n'itangazamakuru Mashami Vincent cyo kimwe n'inkuru Gustave abo ni abatoza b'amakipe yombi twumve icyo batangaje kuri mukino Mashami Vincent ndetse na n'inkuru Gustave uyu n'umutoza w'ikipe ya Espoir hari Rusizi akavuga mu gihugu cy'u Burundi twe turagaruka mu kanya tureba noneho today's fixtures cyangwa se imikino iri uyu munsi ndetse no ku munsi w'ejo ku munsi wa 17 none se nibivugwa cyangwa se nibihari mu mikino y'uyu munsi Gustave ndetse na Mashami Vincent bon icyo navuga si ibintu bikomeye cyane nuko urukino duheruka gutsindwa na Rwamagana twarabonye aho ice tubuze si kuvuga ngo ngabakinye nibabi cyanke ngo bakinye bazi gukina buryo umupira umaze kujamwa si kuvuga ngo ntuzi kukina habari hakantu kanoshyo ubufise ku mupira cyari gisigaye hariko travel bakinye mentalement kuko ariho entraînement zisanzwe na entraînement mental kuko abakindeje bamaze gutsindwa hafi match 10 zikurikirana usanga kenshi bagiye mu kiboga bumva ko byose byarangiye ngirango ubushize interview yanje ubushize navuze ati ikibazo si mikinire ikibazo ni mental entraînement mental ni ikomeye cyane gusumbya ni mikinire kuko iyo umuntu amaze kumva ko byose byarangiye ifu kumuzana muri mood ukamwereka ko bishoboka ikindi nacyo nuko bagerageje kubahiriza consigne consigne no munsi bageje kuya twa tuzi police kunikina police imaze gukina match ni ya 9 dukinye police ni equipe tuzi neza ko ifite abana b'abanyarwanda bazi gukina ubaherekeye espace bashobora gukina twagerageje kugira ama espace yabo kugira ngo ntitubampeshe gushika iwacu natwe tugerageza kugira ngo tubyaze umusaruro ijya mu mpira batakaje ngira ngo nivyo bitego biri mwabonye twatsinze umutoza mukuru yarahagaritswe uwundi wenda mukora n'imyitozo ariko ntabwo yatoje uyu munsi ariko mu kugenda kwe havuzwe ko kalite y'abakinnyi batari ku rwego rwiza wowe urebye n'uwenda n'abandi mwongiyemo bakaba batari bahabwa ibyangombwa abo mufite uyu munsi urabona bari ku ruhe rwego ugeranije no muri phase ale ndabibukije gato iyi equipe ngira ngo ni fondation ya Gatera Musa iyi equipe ni yatumye Gatera Musa wa gatatu muri championnat yongera aronkumanya mwiza umwaka ushize uravye 99% niba bakinyenye none ujya musaruro bakoze ujya myaka 2 uyu mwaka muri football bibaho hari umwaka usanga ibintu byanze gusa icyo ntoshobora kuvuga nta mukinyi mubabaho umukinyi ni kumukora utakoze umukinyi ntoshobora kuvuga ati ngo umukinyi mubi ikindi naco tuvise umutoza ari kudufasha naho turasinya amasezerano ni umutoza twabanye muri equipe nationale y'u Burundi muri under 20 under 17 twabanye muri categories zitandukanye za equipe nationale y'u Burundi nawe yatoje abana
ni kuvuga kuri kategori y'abana dufise ashobora kuba managing akabavyaza umusaruro nico yaje kumfasha kuko si ryo mvuga ngo sinzi ni gwanje 90% ni je nari ndahagaze ariko ibitekerezo byari bye kuko ibyo yigishije nibyo nagendeye uko deja kuri niveau ya licence bengeze ko hijya yeje naronse irampa uburenganzira bwo kubona ikibura birampa uburenganzira bwo kumwe bwo gufushura gufata ibyo yigishije nkabimanaginga kubera iki nshobora gushika kuri licence B ataniveau ya coaching uragira ntibishoboka coach hari abakinyi Janjari Joseph ndetse na Yusuf Babagande byavuga yuko ibyangombwa bitaraboneka match ya Bugesera murabona hari ikizere gihari cyo bazakina match hari ibibazo biri administrative je mperera kuri ibintu biri technique ibintu biri muri administration bimenya administration bashoboye gukina ni byiza badashoboye gukina naho turabandanya kuko nta gikoba kibacacitse kuko uburiyongozi nibugenda muri intu zenye muri administration ya Ferwafa babwira ati mumutegeza kuduha license tugenda buhoro buhoro uko ibintu bigenda biragenda nta gutana ku mwikomo dutegeza gukora ibishoboka bizugira dushike hanyuma match ikurikiraho urakira ikipe ya Bugesera mu rugo match urakira Rwamagana mwarayitakaje gutsinda police biraza kugufasha iki kugira ngo mu rugo wongere rw'ibyishimo imbere y'abafuko bakunze ibikipe iri no mu rugo match ntizisa match ya police kuyitsinda yamaze kurangira filosofia match ya police na filosofia zo kino match ya Bugesera sibimwe kuko ikibuga cyacu nacu ni adversaire mu bandi ni kuvuga tugiye kwiga yindi mikinire zo kina match ya Bugesera kugira ngo turabe ko twaronka yindi manota 3 ariko si kuvuga ngo match ngo zirase ngo kora sinze police ngo ni sono nime ko gutsinda Bugesera nibikunda umupira ni kwamizaho kandi ni kuraba ko nabakinye ntibagende mu yimudu baronse no munsi bace bagenda bumva ko byose byarangiye ni kubandanya aho twagejeje kugira ngo dushure gukora ibindi bisombe ariye Kocha mache wari wakiriye ikipe ya Espoir irangiye utsinze ibitego bibiri kuri kimwe ni ikipe yagutanze kwinjira mu mukino ikubanza igiteguza kukishyura iza gushyira ibitego mu gice cya kabiri muri rusange ni umukino wabonye gute habuze iki kugira ngo ubone amanota 3 yo kuri uno munsi ya ngira ngo uburyo twakinye nibyo ntago bwa uburyo bwiza bushimishije ngira ngo navuga ko twameritaga gutsindwa ntabwo mu byo kuri twashinye ko byare ko twari twabipanze aggressivity ngira ngo ntabwo yari ihagije mu makinyi bacu ntabwo navuga ko mu byukuri bakoze ibyo twapanze kubw'ibyo rero iyo ukina nk'ekipe nk'ingi bihe nk'ibi barimo twabibayemo turabizi icyo match bivuze urumva baza bashyize imbaraga zabo zose rero iyo bahuye na ekipe nayo itari titeguye neza cyangwa se isa nkaho yoroheje umukino usiye ko atari na byiza ngira ngo icyo gihira gu profit ngira ngo rero ibitego byose badutsinze ni ibitego byacu bwacu twagize mu ruhare kuko ntabwo twabahaye umwanya uhagije wo kwitegura no kureba mu izamu kandi uko byagenze no ku bitego bibiri byinjiye ngira ngo rero navuga ko ya iyi match turayitakaje bitari ngombwa navuga ko mu byukuri ya Yes mwabumvise rero abatoza bombi Mashami Vincent niwe dusoreje bavuga ati rwose uyu mukino twagombaga kutsindwa byanga abikunda ati kubera ko aggressivité de joueur cyangwa se bwa bukana cyangwa se bwa bwitanye bw'abakinnyi bwari buri hasi cyane ubwo rero ngiyo Police FC yatakaje ku munsi w'ejo mu mukino wabimburiye indi yose y'umunsi wa 17 wa championnat hanyuma kandi reka turebe imikino iteganyijwe uyu munsi ikipe ya APR irabiri kumwe na Kiyovu hariya mu karere ka Muhanga n'ubundi aho iyi Police yatsindiwe ku munsi w'ejo ni ikipe ya Kiyovu yakira umukino kubera ko ikipe ya APR yo yakirira ibugesera murumvikana neza ko ni ikipe ya Kiyovu niyo musango cyangwa se host mugerero apera abashitsi hari ya kuri stade ya Muhanga uyu munsi amakipe rero yombi akaba yamaze no kuhagera kwera ko nyuma y'umukino wa Police na Espoir ikipe ya Kiyovu ise ikora imyitozo ubwo rero bikaba bimeze gutyo mugerero hatageje kureba niba koko niba uwitwa Byiringiro ragaza gukina uyu mukino kubera ko yamaze kuba yerekeza mu ikipe ya Sand Vikings IF bishoboka ko uyu mukino ashobora amakuru hari nuko ashobora kuza gusezera ku bafana ba APR FC kubera ko nubundi yamaze kuba sinya imyaka inahara mu gihugu cya Suede aho azabakinana na Mukunzi Yannick hanyuma undi mukino urahuza ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Mukura Victory Sport hariya kuri stade mpuzamahanga ya Huye aha ngaha rero ikipe ya Mukura
iraba yakira Rio kuri stade n'ubundi niyo match bagiye gukina ya mbere kuri ya stade kuva yavugururwa. Ikipe ya Mukura rero imeze neza muri iyi minsi kubera ko irabizi neza ko umukino rero kubahuza. Mukura banganyije ibitego bibiri kuri stade ya Kigali. Mukura rero igomba kuba ihiga uburyo ishaka amanota atatu. Rayon Sports iraza kuba ifite Ruvumbu Eritien Nzinga wamaze kuba rero yemererwa gukina ndetse akaba rero ari buze kuba ayifashishwa. Ikipe ya Rayon Sports iraza gukina idafite Mitima Isaac rero udafite ufite amakarita atatu y'umuhondo bityo rero akaba atari buze kwitabazwa muri uyu umukino kabisa. Hanyuma ku rundi ruhande ikipe ya AS Kigali yo iri ikipe ya Musanze irakira Rutsiro iwayo mu gihe ikipe ya Sunrise iri kumwe na Gasogi mu mukino usifuga na Nsabimana Celestin. Hanyuma kandi Rwamagana City irakira Table Leaders cyangwa se AS Kigali ikipe yo shampiyona. Hanyuma ikipe ya AS Kigali ku munsi w'ejo bakoze imyitozo. Hanyuma uwitwa Shaban Mbarushimana uyu nguno umutoza wungirije kubera ko muri iminsi niwe akenshi uvuga cyane cyane ku myitozo avuga ko ikipe yiteguye kubera ko Kasamu Rwanda rero uburenganzira amahe kuzajya avugira ikipe uko biteguye. Reka dukurikire Mbarushimana Shaban kuba mugiye gukina n'ikipe ya Rwamagana City yeruka gutsinda Espoir mukaba mugiye gukina n'ikipe ya nyuma kandi izi kipe za nyuma akenshi usanga zizirika cyane. Ese mwiteguye gute iyi match iri bubere hariya ingoma? Reka twumve Mbarushimana Shaban icyo avuga ku mukino bagomba kuba bahura na Rwamagana City biri expected ko bagomba kubona atatu kugira ngo bakomeze bagira amanota abahamisha kumwanya wa mbere ubwo baramutse batsinze ubu ni AS Kigali baragira 36. Reka twumve Mbarushimana Shaban tugaruke mu kanya. Umukino twiteguye neza kuba byaragoye umwaka ushize n'abivuze ko n'uyu byatugora ibyo bitandukanye kandi nibaza ko uwaricyo giye kugira ngo tugaragaze ko aricyo dushoye. Navuga ngo nkuko tujya mbivuga kenshi buri match ifata nka match ya final. So navuga ko ari match ikomeye ikipe yenda kumanuka wenda ifite amanota umukino twiteguye neza kuba byaragoye umwaka ushize n'abivuze ko n'uyu byatugora ibyo bitandukanye kandi nibaza ko uwaricyo giye kugira ngo tugaragaze ko aricyo dushoye. Navuga ngo nkuko tujya mbivuga kenshi buri match ifata nka match ya final. So navuga ko ari match ikomeye ikipe yenda kumanuka wenda ifite amanota Yes ngaye nguko rero Mbarushimana Shaban cyavuga ku mukino wa Rwamagana City ndetse n'ikipe ya AS Kigali ikabisa. Hanyuma reka mbanze numve ubutumwa bwa Intracofit. Intracofit ni iki rero? Ni uruganda rero cyangwa se ni uruganda rwatuzaniye ikirungo Intracofit. Ni ikirungo duha inkoko zacu kugira ngo zitere amagi y'umuhondo umuhondo uhagije. Hanyuma kandi ndaza no kuba anumva Sofat Business hanyuma tugaruke mu kanya dukomeza n'ikiganiro cyacu nyirizina tureba noneho abasifuzi bamwe na bamwe rubusifura imikino itandukanye ya hano mu Rwanda iri bube uyu munsi muri match day 17 ya Rwanda Premier National League. Reka twumve Sofat ndetse na Intraco Feeds. Super Flesh bakuza ni ikirungo cyitwa Intraco Feeds kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intraco Feeds iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Light business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyama hoteli na apartment namwe bandi mushaka guhagacira ho mutuye naho mukorera. Sofa Light business iragwere ku busirimu bukwiye wawe baramuhurugira ubaje mu rubaho butagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba n'umurimbo bikaguheshishema mu bandi. Sofa Light business ni kukinamba kukarompwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya Itexirwa aharebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga. Sofa Light business world of furniture.
n'abana bari munsi y'imyaka 18 babwire ngo irinde inzoga niba uganira n'abana b'abanyeshuri cyangwa se bakiri munsi y'iyo myaka babwire ngo irinde inzoga hanyuma kandi niba uri kuganira n'abagurisha inzoga cyangwa se abafite utubari amabar amarestora babwire ngo wigurisha inzoga bato hanyuma kandi niba uganira n'ababyeyi cyangwa se abarezi babwire uti inzoga ntirera ubwo rero ibyo ngibyo mugomba kubizirikana ko ni uburenganzira bw'abana kugira ngo tubarinde kwangirika hakiri kare hanyuma kandi niba urengeje imyaka 18 ukaba unywa inzoga nywa mu rugero kabisa ubwo rero nkubwira ko kunywa inzoga uri munsi y'imyaka 18 ntibyemewe mu Rwanda kunywa inzoga ukiri muto bidindiza imikurire zo n'ingaruka zavyo imikurire y'ubwonko bwawe kunywa inzoga ukiri muto bigabanya ubushobozi bwo gufata ibyemezo kubera ko abantu umuntu yasinze ibyemezo afata biba ari bikeye kuko hari n'igihe usanga n'icyemezo cyo kuvuga byanze ugasanga rero ushaka kuvuga wenda Nottingham Forest ugahita wivugira ukahita wivugira wenda nka Nottingham Fo anako suza mutaramu Cedric hariya kabisa nyereka ko adukurike cyane Cedric kabisa kujyanye ni foto abaguruka na video hanyuma kandi kunywa inzoga ukiri muto ndabwira ko bigabanya ubushobozi bwo gufata ibyemezo byo nabwiraga hanyuma kandi guha inzoga uri munsi y'imyaka 18 birahanwa n'itegeko umwana niwe wabaremwe ibyari ugafatwa umuhi inzoga urahanwa cyane hanyuma kandi ukamenya ko ababyeyi n'abarezi mugomba kureka utuntu duto dukurira abana kunywa inzoga nko kwabwira ngo soma utazabimbwa nko kwabwira ngo soma aho ntacyo bitwaye cyangwa se ngo ucurike icyo munda ibyo bintu ntabwo byemewe gucura inzoga ku batari imyaka 18 bihanwa n'itegeko wiha inzoga bato baje kuzigura kabone niyo baba donc batarije imyaka kabone nubwo baba bari kumwe n'ababyeyi babo cyangwa se bari kumwe n'abaje kuzibagurira hanyuma kandi wikwitekereza imyaka y'umukiriya niba ubonye umuntu aje ku kabari wibona ngarabye bishya cyangwa ni muremure ngo ubimenye uhite wibwira ko akuze uri kumva ahubwo mubaze indangamuntu kugira ngo urebe niba ari under 18 cyangwa se ari over 18 hari amategeko rero hangaha mfite ahana mutagira ngo wenda ni blague ndimo hari itegeko ribuza abantu bakuru guha no kugurisha inzoga umwana utararageza imyaka 18 nashaka bari uwawe cyangwa ari uwo mwibyari ntabwo byemewe hari indi tegeko ministerio order nimero 00/2016 ryongeye kuvugurwa kwa 8 z'ukwa mbere 2016 ribuza abanyeshuri gukoresha no kunywa ibiyobyabwenge inzoga itabi n'ibindi byose byangiza ubuzima ubwo rero hari n'itegeko rihana umuntu wese usindira mu ruhame kabisa ubwo rero mubimenye ko bitemewe kabisa inzoga asi izabato hanyuma RBC kandi irambwira ko musore nawe inkumi se wabuzi ku rubyiruko rw'ibasiwe cyane na virusi itera sida muri kigero niyo mpamvu u Rwanda rwiyemeje kwifatanya n'isi yose mu kangurambaga bushingiye ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya sida ku nsanganyamatsiko igira iti rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida kabisa iri guzima zera sida ni ishema aryawe kabisa hanyuma kandi ubutumwa rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyangwa se Rwanda Biomedical Center suza Pablo kabisa hariya imuhanga avuga ati ndaharyamye kabisa hanyuma rero ni gutyo gahunda zifashe muri RBC ndetse na gahunda ya inzoga siza bato ubwo rero mukanya ndaba nakira n'ubundi umushyitsi wanjye kabisa uyu wa gatandatu kugira ngo tube tuganira gahunda zigiye zitandukanye reka maze nkubwire ko rero uyu munsi imikino iteganyijwe namaze kuyikubwira ariko nkubwira ko ku munsi w'ejo imikino izakomeza Bugesera yakira Gorilla hanyuma Etincelles yakira Marine hanyuma reka mbabwire ko umukino wa Kiyovu na APR urasifurwa n'umusifuzi mpuzamahanga twagira umukiza Abdul Karim Jeff amutwereke kabisa Jeff utumwe gahinda bubona uwitwa twagira umukiza Abdul Karim uri usifura hagati uyu mukino wa APR na Kiyovu araba yungirijwe na Karangwa Justin urabizi ko nguwe ari mpuzamahanga kabisa ari mu bantu bazaba anungirije Samu hariya kabisa muri Cameroon basifura match ya Mamelodi ndetse na Cote Sport ndetse na Valerie Maniraguha araba ari ku rundi ruhande match ya Mukura na Rayon Sport irasifurwa na Murindangabo Moyize arabengerejwe na Bwiriza none ati ndetse na Safari Hamis hanyuma uwitwa Nsabimana Celeste nawe nduva Jeff muryamanye kabisa ni usifura umukino wa Sunrise na Gasogi United urumva niko gahunda zifashe arabengerejwe na Didier Ishimwe uyu niwe Nsabimana Celeste arabengerejwe na Didier Ishimwe ndetse na ndayishimiye Ebyenveni ugoro ni gutyo gahunda azifashe kabisa hariya muri Rwanda Primus National League kujyanye n'abasifuzi bu mukino kabisa hanyuma kandi mbere yuko nakira umushyitsi reka mbabwire ko muri volleyball hari ishanwa ry'ubutwari ugoro ni ishanwa rigomba gukinwa uyu munsi hariya
Kimisagara muri iraje munaza ya Kimisagara ni rushanwa rero ry'ubutwari 2023 rikinwa n'amakipe 8 nane mu bagore nane mu bagabo icyo bamenye cyo nuko mu bagore ni APR Forefront RRA ndetse na Ruhango mu gihe mu bagabo ari Rege Gisagara APR na Forefront izi kipe rero zasoje muri Big 4 hariya muri championnat ya volleyball kabisa ubwo ni gutyo gahunda zifashe ubwo igihari nuko imikino ya kimwe cya kabiri igomba gukinwa uyu munsi kwerako ne bari amakipane mugomba guhera muri semis cyangwa semifinals hanyuma rero finales zikazakina ku munsi w'ejo ndetse na n'imikino ya karasoma cyangwa se kureba uburyo amakipe yasoje ku mwanya wa gatatu cyangwa se third place ubwo icyo bagomba kumenya nuko nk'ikipe ya Gisagara yo ishobora kuza kuba idafite abavandimwe babiri akumuntu Kavaro Patrick na mukuru we ndamukunda Flavier kwerako bagize ibyago ndetse ku munsi w'ejo akaba barashyinguye mama wabo ubabyara witabye imana mu minsi yashize kabisa ubwo rero ku munsi w'ejo abantu bazabe guhera uyu munsi kwanza saa 3 ubwo ni nyuma y'umuganda n'ubundi abantu bari hariya kuri Jimunaze ya Kimisagara bareba rero izi Big 4 zikina hariya muri volleyball mbabwira ko rero nyuma y'iyi mikino anabwo bazatangira imikino transfer zatangira abakinnyi bava mu makipe bajya mu yandi reka rero mukanya nze nakira umushyitsi kabisa bamaze kuhagera mu buryo bugoranye cyane kubera inzira bisaba rero ko umuntu azinduka kugira ngo agere finali zizabije muri vole nduva rero Jeff yamubereka kabisa kugira ngo mwakire ubwo rero nicyo gisigaye kugira ngo dukomeze n'ikiganiro nyirizina mwamubonye bimeze bite juri uraho neza sada ndaho rwose ntaraho ntago naza hano oya sinaza sinaki ndabibona umeze rero ndaho rwose wabonye buke eh nabonye buke rwose na ukoze uwanje nuyo aya eh shua muganda urangira saa 4 kandi ndabona bikiri saa 3 hajya iri zina bitwa muteze inka yesu cyangwa muteze intare ndabikubwira buka eh yitwa rero Jory kabisa akaba ari umunyamakuru w'imikino hariya kuri Voice of Africa 94.7 Kigali FM nibyo nimukongera ka Kigali FM musi mukongera kubera ko hari Voice of Africa nyinshi muri aho Voice of Africa sanswe ni nyinshi bamenye ko ari iyo mu Rwanda ngiro Kigali FM 94.7 ehubwo rero akaba ari umwe mu bategarugori mu bari ari umwe mu bari rero abasimeze tubabara mu bari n'abategarugori mu rugo mu kagato kanye nishyira amafaranga atari menshi ubwo rero tukaba ariwe tugiye gufatanya muri iki kiganiro Jory usanze muri ku munsi wa 17 wa shampiyona maze kureba imikino umukino wabaye ku munsi w'ejo n'iri uyu munsi ariko abantu bakomeje kwibaza ku kipe ya polisi wenda ntago nagenda utagize ikintu bivugaho muze Jeff wenda arazusubirizamo uburyo ki highlight cyangwa se ku munsi w'ejo kugerimeze imuhanga umbwire wowe ubona ikipe ya polisi ko yatangiye shampiyona ifite amanota ari hasi ikageraho ihindagura bigera naho n'abanyezamu bahinduka akazamo kwizera Janvier itangira kubona amanota none irongi itangira iri hasi ikibazo ubona ari ikihe nk'umuntu ukurikira umupira w'amaguru iki ni ikibazo kimaze igihe buri muntu wese agenda yibaza se ekipe ya polisi mu by'ukuri izira iki igiye kureba sadi y'abakinnyi ba ekipe ya polisi ubona ko n'abakinnyi bagiye bakomeye izina ku izina ariko wajya kureba ibyo bakora bari inconsistent ni ekipe iri inconsistent aho rero niho abantu benshi bakunda kugenda bibaza se ni ukubera iki kuri njye nk'umuntu ukurikira umupira w'amaguru cyangwa se ukunda gukurikira ekipe ya polisi mu by'ukuri yagigira mbere y'uko wenda navuga mbere y'iza rya mashami hagiye habaho kutizera abatoza hagiye habaho ihindagurika ry'abatoza rya tonato buri mutoza uko aje muri ekipe niko agenda yintroduza filozofi yiwe cyangwa se agenda akoresha abakinnyi bagiye batandukanye ngira ngo urabyibuka neza buri mutoza uko yagendaga azagendaga akoresha swadi yiwe ukabona uyu munsi muri defense yamo runaka ejo byahindutse ibyo bivaho hanyuma reka ngaruke kuri ino ngoma ya mashami ubona ko ni mashami waje twese turavuga tuti uyu ni umutoza uje kuba yagira gute yahindura polisi jo kuri ibintu bishyize byiza kubera yuko yaraza abakinnyi bari muri no ekipe ya polisi ikindi ni umutoza wa
waruzi shampiyona y'u Rwanda kuko agenda abana nabo bakinyi bose muri ekipe y'igihugu. Icyo mbona rero cyaje kuba ni iki? Yaraje nawe mukuza mu gukora introduction y'abakinyi cyangwa se kugira gufata liste ya 11 babanzamo. Ubona ko nawe ntago yigize agira guhozaho ngavuga ati nimba uyu munsi ekipe ibanjemo yatsinze why not nayikomeza. Ibyo byagaragariye he rero? Ni mwiza mwuko abigarukaga Saddamu ugasanga uyu munsi yakoresheje Rihungu ejo yakoresheje Bakame ejo yakoresheje Runaka gutyo na gutyo hanyuma wajya kureba defense wenda niho yaje kugera nyuma sa nkaho avuga ati reka nkoreshe Musa Umari mu gihe ari ndetse n'uyu muhungu bitamani wavuye muri ekipe ya Bugesera waciye no muri Musanze ariko naho higize kuba ikibazo kandi bavuga yuko abakurikira umupira w'amaguru cyangwa se abantu barebera hasi ibintu by'umupira w'amaguru bavuga ko ntawo kugira wubake ekipe itsinda cyangwa se iri consistency uhera inyuma rero we ntago yigize icyo kintu gitekerezaho mbere kugeza ubu ngubu rero aho yabikoreye twa turimo turabona resulta isa nkaho uyu munsi ni positive imikino 2-3 wakana ukabona rawutsinzwe uno mukino rero wejo bundi wejo ni mugoroba Prito kuri ekipe ya Espoir ikereza ko ari overconfidence kugenda kuri ekipe ya Espoir idaheruka amanota 3 amprise irusizi iruka no gutsindwa na Rwamagana yego ibaze gutsindwa na Rwamagana ugatsindwa imikino nyine ubona itaremere cyane y'amakipe ataremere kandi ari Espoir twari dusanzwe twari tumaze kumenyera yuko ari ekipe mu by'ukuri yubatse izina kuba yatsinda ndetse ikana maintaininga kuza mu ekipe nka 6 ya mbere ikindi kaba izi neza yuko abo bakinnyi bakaba bazi neza yuko bari buze kuba basohoka bakava muri ekipe ya Espoir rero gutsindwa na gutsindwa imikino igera kuri 5-6 ikurikiranya cyangwa se izi ntsinzwe zose za ekipe Espoir nekereza ko yo yari ifite ideni cyane cyane ku bakunzi b'umupira w'amaguru atari n'abaturage b'akarere ka Rusizi gusa n'abasanzwe bayizi yego hanyuma bikubitira kuri polisi yumvaga ko yatsinze Gorilla ibitego 3 biyoroheye navuga ko byari byayoroheye kuri uriya mukino ni scenario ebyiri zitandukanye umwe azavuga ko ashaka amanota 100% yamara amaje avuga ati ikiba kibe nyine ndayabona uko byagenda kose undi aza avuga ati reka nizirike nde abari mutundi defactors dushobora gutuma yarekura icyo mbonejo yazize hanyuma rero uyu munsi hari imikino ikomeye ariko reka turebe ku mukino wa Kiyovu n'ikipe ya APR n'ikipe ya APR iheruka kubona 3 ibugesera itsinda igitego kimwe ku busa itsinda mukuru igitego cyo kubusa igiye guhura na n'ikipe ya Kiyovu nayo itameze nabi kubera ko nubwanganyije na Gasogi ariko ni ikipe muri iyi minsi nayo udavuga ngo wapfa kwitsinda uko yiboneye ni match ubona ute ni Kiyovu yakiriye nubwo bose bagiye hanze ku kibuga kiri netre ariko ni Kiyovu ubona ishobora kuza kugira iki hindura kuko niyo match ize ya Saru inota rimwe iramutse itakaje uyu munsi yabitakaje amanota 6-6 mu gihe APR yo ifite 3 iramutse itakaje 3 n'ubundi ni ya match imwe yabitakaje muri phase retu urabona iyi match urebye n'abakinnyi ku bakinnyi nibyo ikipe ya Kiyovu nta mutozi ifite ni Mateso uri kuyidrivinga muri iyi minsi ni match ubona gute ku mpande zombi kubera ko nta makipe n'ubundi asanzwe guhanganya muri shampiyona mwaka ushize urabizi ukuntu byari bimeze byari umwe kuri umwe uyu munsi iyi match uyibona ute par raporo nuko APR yari ihagaze ubushize nuko ihagaze ubu na Kiyovu ko yari ihagaze ubushize nuko ihagaze ubu kugeza ubu ngubu biragoye kuba wahita ukora prediction ngo uvuge ngo ingi iratsinda ariko buri umuntu ahera no kuri current form mu kuri na ekipe ya Kiyovu Sport mu mukino uherutse yanganyije na ekipe ya Gasogi United ariko ntabwo navuga yuko kuba yaranganyije na Gasogi wenda ntabwo ndivuge ngo ni ikintu cyiza cyangwa ngo mbwira abayobozi bikomange ku gatuza ko baragerageje na ekipe ya Gasogi ariko ujyanije na n'imikino yagiye bahuza cyangwa se uburyo ekipe ya Gasogi United ari betinwari kuri ekipe ya Kiyovu Sport navuga ko inota rimwe kuri ekipe ya Kiyovu byari avantage yari na boost kuri ekipe ya Kiyovu Sport ishobora kuba yabasunika kuri no match ya iribo bahuze na APR hanyuma wajya ku ruhande rwa ekipe ya APR gutsinda ekipe ya Mukura igitego kimwe ntabwo ari ibintu biba ariko nanone si ibintu byiza
ntago ari byo abantu bari biteze kubona ekipe ya APR itsinda ibitego birenze kimwe cyane ko yari yayoboye umukino ubona ko irusha ekipe ya Mukura ibintu byose mu mukino navuga ko byabaye esheki kuri ekipe ya APR nubwo basaruye amanota 3 yigiye kureba mu kibuga rero igihari nuko ekipe zombi zifite abakinnyi beza ariko wajya kureba mu mentalite cyangwa se imyumvire bafite kuri match ku ruhande rumwe wavuga ngo Kiyovu Sport nibyo igira mentalite yo gutakaza n'iki byato nato ariko ntiwibagirwe niwirengagize ko kuri match zikomeye ekipe ya Kiyovu Sport iba yakaniye yego ishobora kuzigatsindwa niyo gasogi ishobora kuba yazigatsindwa niyo Etoile urabyibuka ko nayo yigize kubikora icyo mu kishoro cya mbere ama ekipe nyine yitwa Kari Mato ariko iyo bigeze kuri ekipe ikomeye Kiyovu Sport iba yakaniye ibyo bifashwamo rero n'abakinnyi bayo bagiye batandukanye ngo birahita binjyana kuri kuri ekipe zombi ugiye gukora nk'igisa nigereranya iyo ugiye kureba mwiza bose bari consistency yego abanyezamu babo bari tayari APR yigize kugira igihe cyo kuzana Alexandre ariko yaje gukora n'ubundi mu minsi ya nyuma ya deal Pierre aragaruka ubona ko Pierre kugeza ubu ngubu n'umwe mu bazamu nabo bamaze iminsi bari consistency hanyuma wajye kuri ekipe ya Kiyovu Sport yenda wenda ho bisa n'ibitandukanye kuko habanje Kimenye Yves ariko kugeza ubu harimo Nzerwanda Jihad ariko ibyo byose biraza bigaruka ku nabazamu bombi babiri beza ni Kiyovu Sport ifite abazamu batatu bashobora kuba bose bajya muri Kimenye na Jihad ya bashobora kuba bajya muri game kandi ukabona nta kintu cyahindutse aho ni consistency wajye no defense ugasanga ama equipe yombi navuga ko imbaraga isa nkaye zinganye sibye Kiyovu Sport muri no miss nabonye umuntu bitaye Mabre ntago yakinye match ya mbere ya phase retour ariko mu gihe hari na Tsera akaba hari na nago twakwirirwa twibaza ngo hagati ye na DM ninduri bubanze kuko ya wajya no kuri APR burejya hari ndetse na Cremani defense nayo ihoraho yego ubwo bivuze ko ama equipe yombi asa nkaho anganya ubushobozi yiteguye yego yose anganya ubushobozi ya wara mu kibuga rero harabiki uko mbibona umuntu usanzwe ukurikirana ama equipe yombi haraba gukora kw'abatoza na za points zimwe na zimwe cyangwa twatuntu tumwe na tumwe turi inyuma y'ikibuga abantu badakunda kwerekeza amaso cyane ariko dushobora kuba twagira effect ku mukino n'urugero ni umuntu bita Serumugo wa Leomar yaramaze igihe adakorana na bagenzi be wenda bitewe n'ibibazo byari biri hagati ye na ekipe ashakaga ko byakemuka ako gashobora kuba akabazo kuri ekipe ya Kiyovu Sport uwo Aimable twagarukagaho ushobora kuba wafasha ekipe ya Kiyovu Sport nawe nago match ya mbere yakinnye gishobora kuba ikibazo hanyuma bishobora kuba byafasha ekipe ya APR kubera ko iyo imaze igihe iri hamwe nta muntu n'umwe wigize abura muri squad bamaze igihe bari hamwe bitegura mbona ko ni match iri buze gutandukanywa n'utuntu tumwe na tumwe amakosa y'abatoza bari kwiyego gukora ikosa hagati y'abatoza niyo difference ariko ugiye kureba ama ekipe yombi a current form uburyo ahagaze ntago ari ama ekipe ameze nabi bijyanye n'imikino aherutse gukina yes hanyuma rero ni yari match yari comment ya Jori kuri match ya APR ndetse na Kiyovu reka Jeff yongera ngaruka rimo gahunda ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Mukura ni Rayon Sport iruka kubona 3 iyo muri phase retour amanota ya mbere ya phase retour iyabona mu buryo abantu batari biteze mbere y'umukino bavuga bati Rayon Sport ifite ikibazo cy'abakinnyi badahari benshi abusanse nyinshi Rayon Sport ibona amanota 3 iri donc mu buryo bworoshye kuri Musanze imuhanga uyu munsi irajya gusura Mukura match yabo ya mbere match yabo muri phase ari banganyije itego biri kuri bibiri urabyibuka kuri stade ya Kigali Rayon Sport igiye gushaka amanota kwa Mukura Mukura sezo yabanje yatari ngi turimo Mukura uzi ibintu yakoreye amakipe arimo APR na Rayo bagiye kongera gura kuri stade mpuzamahanga ya Huye irimo intebe nziza noneho uravuze ngo karoyi kize muri kokari bagiye gurira mu ntebe nziza ni match ubona ko ni Rayon Sport iri bukomeze kuba shuwa barayo ni Rayo iri buze kongera kurekura Mukura irongera gutakaza ku makipe makuru yatsinze sezishize ikayandagaza ni match ubona
nko mu munota umwe cyangwa ibiri ubona gute mbere yuko tujya ku yindi gahunda y'umunsi mbere na mbere nagira ubwire koko match ya Rayon Sports ndetse na equipe ya Musanze uko byagenze niko nari mbyiteze ariko nago nari niteze difference y'ibitego nze kimwe yego numvaga ari igitego kimwe kubera iki kubera yuko equipe ya Musanze yari ifite over confidence cyane kuzo rero wumva ko match yarangiye sometimes birakugaruka so ino match reka twigarukire kuri Mukura na Rayon Sports mu byukuri ni match iribuze kubikomeye uti kubera iki na equipe ya Mukura ifite abakinnyi benshi bari mu gusoza amasezerano ugiye kureba umubare w'abakinnyi bari muri equipe ya Mukura bari mu mpera z'amasezerano yabo bashaka kubona ama equipe berekezamo mu gihe bazabashoje amasezerano icyo ni kimwe cya kabiri ni Mukura iri kuri stade yahuye nk'uko murugo rwose home advantage irakonta uko byagenda kose icya gatatu n'equipe ya Rayon Sports nk'uko wabigarukaga iherutse gutsinda Musanze ibitego bitatu mu bintu batari biteze nabo ku buryo ubajije abareyo nabo ubwabo nago bakubwira yuko bari biteze gutsinda equipe ya Musanze umubare w'ibitego bingana kuri ibyo rero byose biraza bituma equipe ya Rayon Sports isa nk'aho ariyo ifite icyizere navuga ko mbere y'uko yego cyabindi twavugaga kwigira icyizere mbere y'umukino bitewe na match iherutse ni Mukura yari yatakaje byo kugeza ubu ngubu ushaka kwisubiza icyubahiro cyayo hano imbere y'abanyehuye nyuma y'uko fazere irangiye ni wo mukino wa mbere bagiye kuba bakinira ara ni match iri bubikomeye rero iribuze guko haribuze gukora individual players cyangwa se abakinnyi ku giti cyabo baribuze kuba bakora ikinyanyo kandi twarabibonye kuri equipe ya Mukura bamugogorcye Robert bafite umuzamu Sewato Nicolas umuzamu mwiza kugeza muri shampiyona ni match itari buze korohera equipe ya Rayon Sports bijyanye n'amabusanse bafite ariko ntabwo burya ubushize byaravuzwe ntibyagira impact mu mukino ndetse result ba positive kugeza ubu rero ndabona niho turi buze gusuzumira za busanse ni iki ko equipe ya Rayon Sports gutsinda equipe ya Musanze bitayigwirire cyangwa byayigwiririye yes ni Rayon Sports iza gukina ifite Ruvumbu Eritier Nzinga wamaze kwemererwa gukina kubera kuri Rayon Sports yakiriyarinze amadeni ari ifitiye Patient ndetse na mugenzi we Faria ni iki ubona Ruvumbu ari buzane muri mediane ya Rayon uyu munsi ariko tunibuke ko muri defense ya Rayon Mitima Isaac wari utsinze igitego ushize ari afite accumulation makarita 3 y'umuhondo niki Ruvumbu ari buze kongera muri mediane ya Rayon kiza guhangamura ba Vincent na ba Murenzi Patrick absence ya Mitima ko numva ari danger gusa twabonye hari ingingo ziguhengeka ubwo sinzi uwari buze guhengeka ari hagati aho ngaho kuko igishoboka nuko hagati muri axe centrale uwitwa Felicia ashaka kuza kujyamo none Eric akaba yajya hagati mu kibuga cyo cyashoboka nico cyashoboka nanjye niko numva mbitekereza ariko byose biraterwa cyangwa Eric akaguma muri axe centrale yakirana nandise hajya harundi nta wundi mu defenseur bafite wa mwana wa Vevi muri Marine yasubiyeyo igishoboka nuko ari Felicia na Eric hanyuma ngo master nyina akaza gukina hagati bisanzwe na Kanamugire Roger Ruvumbu akajya ku 10 hari ingingo afite akazi gakomeye cyangwa se Ruvumbu akaza gukina wing akazi kahari ako ni akazi kahari ingingo na team bafatanyije gusa kuba bafite Ruvumbu ni boost ni morale kuri equipe ya Rayon Sports n'umukinnyi nk'uko nabivuze ni match iri buze guko ikinyuranyo kiraba abakinnyi ndetse wajya kureba kuri kote ya equipe wa avantage equipe ya Mukura ariko ntiwirengagize experience ya equipe ya Rayon Sports umukinnyi ku giti cyashobora kuba yazagakora ikinyuranyo gitego kimwe match karangiye indi factory wenda umuntu yavuga Ruvumbu rero uri muragarukaho niteze kumubona muri uno mukino nawe arabizi neza ko abariyo bamutegereje cyane rwose kandi twarabibonye mu gihe yari ari mu Rwanda sinzi kugeza ubu ngubu ngo ahagaze gute ku kijyanye na performance ariko muri shampiyona yo mu Rwanda ntekereza ko atazadesova abakunzi ba equipe ya Rayon Sports niteze rero kubona tumwe mu tuntu twiwe tw'umwihariko kabone nubwo atatsinda hanyuma kuba Rayon Sports mu masegonda make kuba Rayon Sports yarabonye atatu ikongera gutuma yongera kugarura umwuka mwiza ku bafana twitega abafana benshi muri stade Huye muri za ntebe nziza niko twakabyiteze ariko nanone niwirengagize yuko ni mu karere ka Muhanga ntabwo ari i Kigali karere ka Huye ya ariko abari Yohana hose usanga ari furu ni Rusizi bajyayo ni Rusizi za bisi zabo ziragenda zikagerayo
bafite abafana ariko nanone match yabereye hanze ntago hari umubare runaka usigara ariko nanone nago bavuga ijana ku ijana ko bari batari bugihuye ndetse wibuke ko no ma equipe abiri ya Apr na Rayon Sport yo bagiye mu ntara hari abafana bahasanga ntago bari bwuzuze stade ya Huye ariko niteze kubona bamwe mu bareyo bamanukayo nabonye bimwe mu bikorwa byari kubanziriza ino match mu mugoroba bituma nyine bikurura abafana activation so rero ngayo nguko byari bitekerezo bya mugenzi wacu Jory Kabisa kuri match day 17 muri Rwanda Primus National League hanyuma hano rimaze kubabwira gahunda zo muri volleyball sindi watindire ka tujye muri basketball ku munsi wejo hashize barakinaga ubwo rero mu cyiciro cy'abagabo ikipe ya Patriots yongeye kubona amanota abiri itsinda Shoot for the Stars amanota 95 kuri 37 hanyuma kandi ikipe ya Rege mu bagore Jory yatsinze UR Kigali amanota 140 ku manota 18 ubundi mu bagore iyo ni Rege Women na Apr zindi ubona ko ziracyari kwishakira yego na The Hoops yaza igakandaho bari kwemo bakina bari kubaka bushyashya hanyuma rero yes uyu munsi rero mu bagore baraza kuba bakina The Hoops irakira gahini ni ikipe izamutse saa 9 hari ya Steco group score ya gahini kera rikomeye muri vole yari ikomeye muri vole cyane cyane vole na handball kugeza ubu ngubu sinzi aho byari byaragiye wenda niko akunda ubuyobozi bw'ikigo cyangwa intego z'ikigo runaka zigahinduka ariko yahoze ari ekipa ikomeye mu mikino cyane cyane y'intoki yego rero bagarutse hanyuma kandi mu bagore ikipe ya IPRC Huye irakira group scolaire Marirene y'Imuhanga saa sita hariya muri IPRC Huye no match za kubera mu bagabo rero nabo barakina uyu munsi kuwa gatandatu Tigers irakira IPRC Kigali Steco saa saba IPRC Huye ikina na Rege Huye match navuga ko nayo Rege nta gihindutse iraza gutsinda hanyuma kandi ikipe ya APR irakina na Shoot for the Stars saa 11 kuri Steco Espoir ikina na Kigali Titans kuri Kipra hanyuma ikipe ya Orion ikina na IPRC Musanze kuri Kipra saa moya hanyuma ku munsi wa IPRC Huye ikina na Kigali Titans saa 8 Huye UGB ikina na Patriot ejo saa 8 kuri Steco hariya mu nganda imasoro Tigers ikina na Espoir saa 10 kuri Steco imikino ya basketball ntabwo iratangira kuryo kubera ko amaderbi ntabwo aratangira kuzamo ubu tuzaryoherwa na match nka match ya APR na Patriot zaba ari umuriro match ya APR na Reg zaba ari ibindi bindi match ya Patriots na Reg nubwo mbona muri iminsi Patriot nta Patriot ntabwo igisharira nka kera gusa nk'ubwayigoye gusa iyi ni imikino mu ntangiriro abarimo categories hari ama ekipa babizi neza ko atazagera playoffs atazakina playoffs agakoresha imbaraga zayo hakiri kare akumva igikombe cyari icyo ngicyo hari nanda za muri playoffs agashiramo imbaraga zigiye kugera nyine kwa kuba witegura akamekinga so atageze ya akamekinga izo ekipe zimekinga shaka ko zigiye gukina playoffs hanyuma akaba aribwo zitangira kongeramo imbaraga navuga ko kugeza ubu ngubu ntago turabona duels zikomeye tuzazibona muri icyo gihe kijya cyegereje cyane cyane duels nyinshi zikomeye zaba muri kwezi kwa kabiri duel ya za Orion na za Kigali Titans zazamukanye ari ama equipe nka za Espoir nuko abigaruka arimo ararwana no kugira ngo yongere yigarurire abafana bayo ariko hari indi duel dutegereje mu gihe shampiyona nyirizina izabirangiye mu ma playoffs bizaba ari ibindi bindi hanyuma reka mbabwire ko mu mukino w'amagare ku munsi wejo muri cycling bazaba bakina irushanwa ry'ubutwari kuri cyumweru rero hariya i Remera hazakinwa irushanwa ry'ubutwari ku nshuro yaryo ya gatatu mu mwaka wa 2022 ubwo ryashinzwe bwa mbere witwa Habimana Jean Eric niwe waritwaye hariya i Nyamirambo inshuro ya kabiri 2022 ryabereye hariya 2021 ngo ryabereye kubera covid 2022 biri Remera aho bazenguraga parking ariko hakina abakiri bato kuri uyu munsi rero kuri iyi nshuro bazakina ku munsi wejo hanyuma inzira bazakoresha bazagaruka kuri BK Arena bamanuke baca hariya nyine kuri East African University Rwanda bamanuke baca kuri Cogebanque bahite bazahita bakata urabona bageze hariya kwa Rando bahite binjiramo uriya muhanda ujya ni kwa Kanimba bya bitaro niko byita kuri Avega bamanuke uriya muhanda batinguke kuri Teredisi bazamuke nyine kuri mbere yuko bagera kuri Radio DC bazabanje guca kuri Byabitaro bavugaga kwa Nyirinkwaya kwa Nyirinkwaya hanyuma bahita bahinguka ku biro by'akarere ka Gasabo urumva
banyanyagire bace kuri MTN headquarter bace kuri auto express yego bace kibagabaga bahite bamanuka kibagabaga nyine ku bitaro bace Olex station bace kuri Engine station igicumbi kinwaru urumva bazita bahinguka n'undi handi kuri Ferwafa bahite baso izaba ari rap imwe abangavu cyangwa se junior women bazakora raps esheshatu zihwanye n'ibirometro 39 n'ibice bitandatu ingimbi ubwo ni insoresore naba gore bakino kiciro cyangwa se abakobwa bakino kiciro cy'abakuze bazakora raps 8 urugo rugendo muzi bazaruzenga kuri 18 bakora metro 92.18 hanyuma abagabo elite ndetse n'abatangira imyaka 10-23 ubwo ni abakongwe batwita abakongwe bazaruzenga kuri 10 ubwo rero ni ibirometro 116 116 kabisa ubwo byumvikana se ko rap imwe igizwe na kilometro 11 n'ibice bitandatu ngaye ngo korero ejo muri cycling. Yeah, ni ikintu kiza muri cycling kubera yuko uko amarushanwa agenda yongera ari nako competition ku bakinnyi agenda yiyongera. Ni byiza ko hari amarushanwa ajya atandukanye ategurwa n'ama institution cyangwa ibigo bitandukanye ariko hari n'ikintu cyo kugenda bategura ama basinya amasezerano n'uturere demo rero iryo rushanwa rikinwa cyangwa se uko bagenda bongera inshuro rikinwa ni nako impano zigenda ziyongera kugeza ubu ngubu icyo navuga kuri no Heroes Cycling Tournament nuko ni etape zizaca n'ubundi zizazenguruka andi mu mujyi wa Kigali dusanzwe tubona Tour de Rwanda andi ya kera yajyaga itangira nuko ngo hajemo rebero ariko mbere ya rebero ni hano ntihariya bakoraga n'ubundi so bivuze ko bamwe mu bakinnyi ntago biri buze kubagora kuko nta bantu bamenyereye ngo rero byumvikane neza ko Team Rwanda abakinnyi bari muri La Tropicale Misabongo ntago tuzabona ku munsi w'ejo barimo Arera Joseph barimo mu gishamo yize ubwo rero ntabwo bazabakina irushanwa kubera ko bari muri La Tropicale Amissa Bongo izarangira n'ubundi ku munsi w'ejo ubwo ejo n'ubundi tuzamenya hari n'abandi ba May Stars bagiye muri Asia ku munsi w'ejo bagiye mu cyo bita UAE Tour gushakira hose kugira ngo 2025 ize batyaye bameze neza cyane rwose banitegura turi Rwanda hanyuma reka mbabwire ko turi kumwe na gahunda ya promosiyo ya Tsinda Pe ni gahunda rero iguha ubu uburenganzira bwo gutsindira miliyoni ku munsi hanyuma rero uyu munsi ya modoka gatatu ya Hyundai Tucson yongeye kubona nyirayo kubera ko ku munsi w'ejo witwa Harerimana Calixte utuye mu karere ka Musanze yatsindiye imodoka kabisa Hyundai Tucson kuba rero abandi bagiye kuyegukana uruvuga ngo indi modoka ya karindwi baratangira kuyihatanira uyu munsi wicika intege rero imodoka zo ziracyari kabisa hasigaye enye zose rero kugira ngo ube wakije muri promosiyo kuzitsindira kana kanyari 5-6-9 urwego ujye mu banyamahirwe kabisa bahatanira iriya modoka ya karindwi izatangwa tariki 5/5/2023 kuri uyu wa gatandatu kandi abanyamahirwe bakinye tokeni zabo ejo hashize baratsinda barahabwa ibihembo ubwo imodoka iratangwa hatangwa miliyoni ya Minerval hatangwa Smart TV kumwe na accessories zayo zose hatangwa miliyoni imwe itangwa buri munsi amagara 5 y'abanyonzi aratangwa smartphone 5 nazo ziratangwa uyu munsi wowe rero utarinjira muri Tsinda Pe urabura iki uyu munsi wikibuza amahirwe rero kuko ashobora gutuma uhindura ubuzima bwawe kabisa amagahe gato cyane kana kanyari 5/5/3 urwego ugira amahirwe yo kwegukana ibihembo binyuranye bizatsindirwa ku cyumweru muri ibyo bihembo rero bizatangwa ku munsi waje ku cyumweru ngo icyo usabwa uyu munsi ni ukana kanyari 5/5/3 urwego urahoje manyari urwego uzatsindira moto TVS Victor nshya kabisa 0 km uretse rero iyi moto azatangwa miliyoni imwe ngo ni ku munsi w'ejo smartphone 5 za Samsung amagare 5 y'abanyonzi 5 cyangwa se abanyamahirwe 5 ejo bazahabwa amagare ndetse na Smart TV iri kumwe na Bluetooth speakers zo ku rwego hejuru kumwe na decoder yayo n'igisahani bakimanika hejuru y'inzu yawe cyangwa se iyo ukodesha ibintu bikomeza kugira neza cyane ngiye na rero buri genda kina ntegereje ko miliyoni narayiriye abatsinda bahamagarwa saa moya z'umugoroba kuri RTV Magic FM Kigali cyangwa tubwo ni KC tubirumvikana Magic Sport TV ndetse na BTN muri weekend bikorwa saa 11 z'umugoroba mu gihe mu yindi minsi bikorwa saa moya hanyuma rero nimero ihamagara abanyamahirwe ni 0-7-9-4-4-5 hano kandi umenya ko nimero uhamagaraho byayoberanye ni 0-7-8-8-24-00-1 mu kanya kabisa turaba turi mu biro byo gutanga imodoka kabisa kuri Mutaramu Calixte Harerimana kabisa arabahabwa imodoka nshya gari mupya wicika intege nawe umeze ukana kanyenyeri wenda watsindira miliyoni watsindira miliyoni kabisa wenda wabona uguze wese kutaguze ntarirarenga
Ntegereze. Sinda pe kabisa. Ubwo mu kanaka nyere gatano gatatu kintu rwego ibintu bigende neza cyane kabisa. Reka rero numva ubutumwa bwa Rwanda Farm ndetse na Nziza View Guest House. Ni guest house ya mbere jo nzakujyana uyu munsi umwe banze makwereke. Nara ku gisozi rero ni guest house ya mbere. Irabanzika nikurikira. Habi bitanda. Wabanje karangira aho bafite baba banze kujyana iwaza bazabona bayikira. Bari asara handi nzabajyana ni hari ya katikati. Reka rero twivuzwa kwa Rwanda Farm. Uvanga matera nziza ya Rwanda Farm ishashe ku gitanda cyanziza View Guest House. Ubwo rero Rwanda Farm na nziza rika bajyanirane. Hanyuma tugaruke mu kanya dukomeza n'ikiganiro cyacu cy'uyu wa gatandatu cyatangiye saa 3 turaba dusoza ku isaha ya saa 5 zuzu 1:50 n'isigaye. Masaha ariruka. Cyane. Ni mukwambera ariko nyine niko njye numva bavuga sinzi bari. Isi bifite vitesse iri hejuru. Rwanda Farm ndetse na nziza twe tugaruke mu kanya muze Jeff wa Jeff. Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm. Rwanda Farm le paradis du matela. Rwanda Farm matera nyarwanda. Nziza View ubwiza nyaburanga utasanga handi ahuba witegeye umurwa mukuru Kigali. Muri Nziza View tubafitiye serivisi zitandukanye byayo byo kunywa ndetse n'ibyo kurya biteguranye ubuhanga n'ubunararibonye. Tukagira n'amacumbi meza cyane mu isuku ntagereranywa kandi ku giciro kidakanganye. Tubafitiye kandi sala massage aho tubakorera massage umubiri wose tukabakiza amavunane aho waba ubabara hose mu ngingo tukabakorera na reflexology. Dora karusho muri izi ntangiriro z'umwaka kuri wa munsi w'abakundana Saint Valentin uba tariki ya 14 Gashyantare. Muri Nziza View twabateguriye surprise y'ibihembo kuri couple izabayambaye neza kurusha izindi. Ikindi kandi nuko couple eshanu za mbere zizakoresha booking mbere ya tariki 11 zizahabwa promotion kuri serivisi zose kuko tuzaba twakuyeho 20%. Nziza View dukorera ku gisozi mu Gakinjiro ahateganye neza neza na Papeke Primary School. Ku bindi bisobanuro mwamagana telefone 0788 93 00 cyangwa se 0788 37 40 40. Mwanadusura kandi ku rubuga rwacu ari rwo www.nzizaviewguesthouse.com. Nziza View Guest House, a home away from home. Uko rero mwabyumvise ko hariya muri za View Guest House kabisa uburyo uwo mugabo yabibasobanuriye nanjye niko namubwiraga gitanda wakibonye hari wabonye kitwa icyakuru hariya katikati kitwa za deseri zasoza urabizi ko ngiye kundangira ari numva aho tayari dufite gahunda yo kuzajyayo ejo bundi ahubwo si ku cyumweru n'ejo ejo tuzajyayo ntuzahabure. Ejo tuzaba turiyo twese rwose. Hanyuma reka zuzu witwa Prosper uhari amahoro Bridges na Serge Wan dukorana. Bamutaramu dukorana ejo tuzaturi. Ngo nawe tuzaba turi kumwe rwose. Tuzakwakira kahave. Ubwo reka tujye mu gihugu cya Kenya kabisa twambuke muri shampiyona ya Kenya bari gukina umunsi wa 13 wa shampiyona. Ariko n'umunsi wa 13 abantu bose baryamye amajana bategereje match izaba ku munsi w'ejo izahuza Gor Mahia itameze neza ndetse na AFC Leopards nayo ikipe muri iyi minsi ubona ko zagabanyije imbaraga. Hanyuma uyu munsi barakina guhera saa 6 bo baba batangiye na mikino. Kalebang Sharks irahita itangira gukina na Bidiko. Police Kenya ikina na Tusker saa 8. Ulinzi Stars ikina na Nzoia Sugar saa 8. Posta Rangers ikina na Talanta FC saa 8. Mathare United ikina na Kakamega Homeboyz saa 8. Wazito Stars ikina na KCB saa 8. Hanyuma ikipe ya Gor Mahia ku munsi w'ejo izakina na FC Leopards. Iyi ni derby imwe muzikomeye muri Afurika muzari zikomeye ariko ubungu kubera ko ariko muri iyi minsi ubona ko derby ya Simba na Yanga yatumye iyi derby ya Meshimeji Dabi iba nk'akana gato cyane kubera ko nk'uyu munsi Jori Gor Mahia ni ya gatatu mu kintu 2023 AFC Leopards nayo ni ya karindwi itozwa na Patrick Ose Musura muzi watoje watoje Simba ifite amafaranga mu kintu 10 n'ubu si ya derby wenda ngo ikipe iri butse bitari yora shampiyona
shampiyona bisa nkaho shampiyona ya Kenya usibye kuba wenda wavuga ngo ngiyewe narayikundaga cyangwa ndayikunda nago wambwira ngo shampiyona muri Tanzania irimo iraba shampiyona muri Congo irimo iraba ndetse wenda niyo mu Rwanda ugiye kugiranya shampiyona mu Rwanda isigaye rushize na shampiyona muri Kenya cyose biterwa nyine n'ibiri gushorwamo gwampaya n'uburyo amakipe akomeye abahagaze gore ndetse na AFC Leopards bisigaye ku izina uko bigaruka kugeza ubu ngubu sibye abantu bo bari muri Kenya natwe kuzabikurikira resulta no kureba gake gake ni gake gake kabisa akambwira ngo umuntu yavuga ngo ngiye gufata umwanya wanjye wose ndebe ino derby biragoye so ubwo mu gikipe ya Leopards yatsindiza agira 2020 urumva mu gihe rero ikipe ya Gor Mahia izagira 2026 byo iyo irizaba iri favori cyane ramutsinzi imatche iyi ngiyibona ni Sofa Pak urabona shimira na David hanyuma rero Gor Mahia niyo iri favori iramutsinze yahita igira 2026 urabizi ko Gor Mahia itozwa na McKinstry wahoza toza Amavubi yego ubwo rero arabahura na Patrick Osimhen umwongereza ahura no mubirige wese icyo bahuriye nuko bazi akakarere y'akarere barayizi akarere bamaze kukagiramo experience cyane rwose akabura na kuntu umuntu yazaza gashora amafaranga muri no championnat ya Kenya kuko nimwe muri championnat zigize kugira zamunzwe ikintu cyazizonze ni ibintu bya betting habanje kuzamo betting ubu ngubu mu minsi ishize FIFA rina nabahanye cyo biracyane hajemo betting iracyahari rwose kuko bafite amakampani ya betting agera mu 8 akora n'amakipe nk'inzi yambaye Sport Pesa rizitwa Betika rizitwa ni nyinshi cyane zibamo hariya rero usanga amakipe usanga gurisha amanota mu buryo bworoshye n'abayobozi babo bakabikora rwose kono na kibazo bafite nibigomere gutya nakonde ubwo tasika rero yahozemo Emery mvuye kure yo iracyari ya mbere amata 24 mu kino 11 hari umugabo witwa umutaramo witwa Munyentwari Eric umufana w'ikipe ya APR arambwiye ati bimeze bite ngo musuze cyane ubwo rero niko gahunda zifashe kabisa hanyuma tuve mu gihugu cya Kenya tujye mu bashinga naho i Burundi naho uyu munsi nabo bo turagendana n'umunsi wa 17 kuwundi uyu munsi saa 9 Young Boys irakina na Bujumbura ubwo ZJF dukabukire gahunda y'imikino ya shampiyona Burundi munsi wa 17 Young Boys irakina na Bujumbura City match zabo zibiri saa 1 ni saa 9 zose nibyo byiza ari top junior kugira ngo birinde ibintu ngo bya fixing hanyuma saa 9 Young Boys irakina na Bujumbura City top junior kirana na Interstar Tigre no kirana na Rukinzo ku munsi wejo saa 9 n'ubundi yegerwa n'izakirana na Kayanza hanyuma Le Message de Ngozi kirana na Olympic Star buma muri kirana na Atletico ni Oil ugo no rutonde hanyuma ikipe ya Flambeau du Centre kirana na Dynamic Vitaro kirana na Musongati urumva yurebye nuko bahagaze mu bukungu kuko nk'ubumamuru nk'ubumamuru yaraje yatwaye shampiyona ubushize n'ubira cyayo 2035 ikipe nka za Vitaro niwamenya Vitaro ubu ngubu nayo yarazamutse ubu ni ya kabiri ariko ejo uzajya kubona ubone barayitsinze ku munsi wanyu ubonera mano yiyenda kumano kuko urabizi ko iheruka mu cya kabiri sezishize yarangije rwose ubona nta nkuru igwirirana ni Vitaro rero yagize izina rikomeye cyane mu karere igenda imanuka gake gake ariko na ngubu ikaba itangiye gusunika kubera ko kugeza ubiranganya amanota na Bumamuru bose bafite 35 mu gihe Flambeau du Centre kabisa ifite 33 hari muri shampiyona y'u Burundi kabisa shampiyona nayo umuterankunga wa shampiyona y'u Rwanda n'u Burundi ni umwe bimeze kimwe ni ikinywagi rwose nuko wenda bagize fixing amasaha amwe bitewe wenda n'ibibuga byinshi baturusha yego bafite ibibuga byinshi cyane ubona ko ari akantu kari positive kubera nako ushobora kuba concentre kuri matches zose icyarimwe na na fixing yabamo nkuko bivuze Saddam cyane kabisa aho rero mu gihugu cy'u Burundi kabisa mu gihugu cy'ababanyi cyari ya mu Burundi Grenoir Grenoir yari ikomeye cyane ikipe nka za ikipe indi kipe yari ikomeye ni Flambeau du Centre yari ikomeye cyane nayo muri ya uri kugarukaho yego iranasohoka kugeza ubu ngo hari ari Niyonzima yakinagamo baramusezereye niyo Bumamuru niyo ubu ngubu bimeze neza yego ubu ngubu niyo iri gutwaza kabisa zitwa za Olympic Stars zirahaba za Musongati hari twa za Bujumbura City ubwo rero nazo uzagenda ushoremo nawe najya gushora muri Etoile de l'Est uzi ko iyoboye shampiyona se Etoile yacu irayoboye washoye igicumbi washoye buri oya igicumbi nagari iwacu iwacu ni Etoile ufite ubwatsi nashyira muri Etoile ku buryo yagikubita izi ikibazo ni imbaraga ukoresha ushaka kuzamuka kubera icyo utazikoresha uri mu cya mbere Etoile ifite amafaranga nayistabiliza ikintu nayikora ni kimwe nabanza
nkabanza ngakora icyo bita body. Uravuze ngo imiyoborere hafi. Nabanza ngakora uburyo bw'ubuyobozi bw'ikipe. Nakusanya abakire bose b'ikibungo n'abandi bazaza na he bose. Nabwa ni giye noneho umuntu udashobora gushyira amafaranga sinzongera kubona kuri stade. Wabaye diteta, wabaye umuyobozi uyoborana igitugu. Andi ekipe igomba kuba iy'abaturage. Ariko nkaho twareba nk'igihe rimaze idakina icya mbere. Urazamutse zimwe iyo ngisubiyeyo. Uzi ko yaruswe na Gicumbi, Gicumbi yari yajira kukuzika kubita nka seze eshatu cyangwa enye, ikina igarukira ku mwamba. Ariko iragaruka. Ariko Etoile Sétoile iragaruka. Ariko igaruka ni ingamba. Cyangwa uyobeye shampiyona. Igaruka ni ingamba pa ni ibintu byo kuza gusuhuza abantu basubirayo. Dufite rutahizamu ukomeye cyane Songa Isaie. Kuki utavuze Nusu Samuel Cukudi wagumye yose? Yeye ngo yabuze rinye. Uyu munsi mu cya kabiri barakina by the way twari tubikomojeho barakina no ku munsi w'ejo bazakine nka match ikomeye ihari ku cyumweru ejo ikipe ya Jeunesse na Vision abantu mbaheri inye hakiri kare Vision y'Ikigali cyangwa Vision ngiyi ya Birungi mu cyiciro cya kabiri rero hariyo akantu kitwa competition ariko ikibazo ni ese zose ziba zishaka kuzamuka koko cyangwa nk'uko kugira ngo wemeze ko kitangira match nk'uko kugira ngo umvishe ko etwari yacu ikaze ni ya mbere mu mikino 9 ifite amata 21. Groupe A ibyongeraho kuko bafite amata. Itsinda A. La Jeunesse ni ya kabiri. Na 16 urumva difference mu 5. Vizio nayo ifite 16. Urumva ngo match ya Vizio na Jeunesse mpamvu ikomeye. Ni ikipe zangu ziziranye kandi zinakurikirana ku rutonde zinganya amanota. Izatsinda ya 19 ita yihanangira izindi. Muhanga yawe ni ya 4/18. Ntabwo ari njye. Yo bita Interfosi. Yanjye warayibagiwe. Arya umwe mugira ikipe wanyu. Hehe se, wacu ni ese. Mbarara. Kwa Mbarara City. Hanyuma amagaje ubu ngubu ayobitsinda ubwo no kugira abantu bo mu cyakabiri nabo mbahaye gahunda. Yandi ya Grace. Yego. Amagaje ni ya mbere afite 22, Gicumbi ni ya kabiri 22, Intare 15, Gasabo, Nyanza ni ya kane, iranganya na Gasabo 15/15. Ejo rero rashe ndetse na Vision ku mumena tuzabe tuhabaye kabisa ibintu bigende neza cyane. Interforce je zakina kuri wa gatatu terekana na Etoile de l'Est ibugesera. Tafosi ndayinyagira byinshi cyane saa 9. Ejo ku cyumweru kandi Kigali ikipe ya Impes zakira Ivoire Olympique, A Sport ikina na Kirehe saa 9 irugende. Muhanga Stadium ejo AS Muhanga akira Vision Jeunesse Nouvelle. Je Vision Jeunesse Nouvelle zuko yagiriye yagiye mu bahamya Arafat. Yego. La Jeunesse na Vision urwambikane ku mumena, iyo niyo match yo kureba kabisa. Ari ngemba ni bakinego za ma equipe bikancanga. Ni gukina puru gukina. Hanyuma mu itsinda B Nyanza na Rugende, Inyanza ejo saa 9, uyu munsi saa 9, Gicumbi na Hirozi uyu munsi saa 9, Igicumbi mu Mena Stadium, Arufa na Gasabo mukanya saa 9 mwe muhari. Ku munsi wejo muri itsinda B Amagaju ni Intare, match ikomeye Nyagisenyi, Gasiza Stadium kwa Esperance na The Winners rwose. Igasiza se ni Esperance ari gibahe. Igasiza Gasiza. Gasiza. Hari bice mbanazi. Gasiza, Esperance, Esperance, Esperance. Si gasiza si maze. Esperance. Gusa Esperance ni namwe mu ekipe azwi muri iki cyiciro cya kabiri. Ni cyayi maze igihe gikomeye cyane. Ntabwo igizamuka. Yes. Reka twinage muri shampiyona ya Maroc. Iyi shampiyona ya Maroc mpamvu rero tuyitsaho cyane nuko irimo umuhungu wacu kabisa Imana Ishimwe Emmanuel Mangwende kabisa. Uyu munsi araba ari no mu kibuga ngiyo. Dore uramubona hirya hano munsi y'ikirango. Yeah. Barakira ikipe ya MC Ujda saa 11 za Kigali. Olympique Safi kina na Jacques Casablanca saa 1:15. Hanyuma Maghreb Tetouane kina na Masfez saa 11. Riyad Salim kina na Etihad Tanger saa 3:30. Iyi kipe rero ubona ya gisirikare Mangwe ndakinamo ni ya mbere mu kiro 16 imaze gukina ifite 31. Gasiza ngo ni Rurindo. Ni Rurindo. Hari uwitwa Prosper nikambwiye akora mu cyo bita Amahoro Builders kwa Mansera yanditse Rukindo ariko urashobora gusanga Rurindo muri byo kuri bya bibuga tujye Rurindo. Yes, Rurindo. Kuri bya bibuga tujye tubona umunsi muhanda werekeza kwa Nyirangarama. Ubwo nibyo. Hanyuma Far Rabani ya mbere by the way 3-1 mu kiro 13 yizigamye itego 16. Agakipe kitwa Wydad gafite Champions League ni aka kabiri gafite 3-1 ariko kazigamye ibitego 9. Wumve kwa Mangwe ndi barabyinjiza binjizwa bike. Fusi Rabo ifite 29 mu gihe Raja Casablanca ifite amanota 27. Mangwe ndese wavuga ko ari mukinyi dufite ubu ngubu uri stable unakina mu cyiciro cyiza. Bagenzi be bahagarire. Yababeshye.
agize stabilite aramwe cyane rwose ke champion igoye kuyibamo urabizi mu bihugu by'abarabu kugira ubashe ku resista biba bigoye cyane rero imyaka maze anabanza mu kibuga none ampris yego kuva yagera rwose ntago turamubona yakiritsa rwaye ubona ko yagize namahirwe ntago ajya agira ibintu by'imvune zizi So sinze nimba bagenzi be bamuganiriza bakamubaza bankakoresha Ankwenda rwose ariko ni achievement ubu nubwo yagaruka nubwo atari byo tumwifuriza ntabwo ubu amaze gukora izina ku buryo navuye muri Faraba ntabwo yaburi ki yahava boni hariya azahava ajya Wydad azahava boni indi transfer iruta iyino ekipe ya AS Faraba kukubona ko ni umukinnyi uhoza cyane rwose matches zose arazitera kabisa z'abacampions league bari no mu matsinda by biragoye cyane harakwaba biragora ubusanzwe mu ikipe harimo nk'abantu birabura nka batatu cyangwa bane ariko ugasanga babanzamo ni nka babiri cyangwa batatu ya kugeza ubu ngubu ubona ko niwe utuma dukurikirana no champion cyane rwose cy'amahoke cyane ko ubona ko kugira ubone nka ekipe nk'iyingi kuba iri ku mwanya wa mbere nubwo tutari shock izagumaho imeze neza yavuze ngo bizarangira bishobora kurangira nyine ntuzisubiye kwa nyirayo ariko Wydad yigaragaje yego amahirwe ifite nuko mu bantu ihanganye nabo ni Wydad Berkane yasubiye inyuma ikipe ya Raja Casablanca nayo hari ukuntu itameze neza muri iminsi hari ibintu ku ya kane kuko ni ikipe zafashe champions irayikubira birangira rero Farira by visit rekana kugira ngo nandi makipe yamenye ko gushora nyina ari byo bituma cyane rwose football gaba business niyo mpamvu ubona Farira biragenda ikaza mu Rwanda ikaguro mango ende ikajya urabona harimo abirabura bata benshi cyane ikajya mu bihugu by'Afrika ikaguramo abakinnyi rabisiko ni ukushora niko nubundi imbaraga zigenda ziyongera reka rero tuvaho ngaho tujye mu bavandimwe ba Misiri ikabisa hariya ku munsi w'ejo barakinaga munsi wa 13 wa shampiyona barakinaga ikipe ya Aswan yanganyije na El Gaish ibitego biri kuri bibiri ikipe ya Al Mokaulun 0-0 na Ittihad mu gihe ikipe ya Ismaili yatsindaga El Dakhla ibitego bitatu kuri kimwe uyu munsi Al Masri irakina na Farco saa 11 ku munsi w'ejo NPPA izakina na Simuha saa 8:45 Pyramids iri no mu matsinda izakina na Ceramica Cleopatra saa 11 hanyuma rero muri iki gihugu ikipe ya Arahiri ikomeje kwigaragaza ku rutonde rw'agatenderwa rwa shampiyona ifite amanota 37 imikino 15 ikipe ya Future izi kipe urabona zira kipe uko ari eshanu ukuyemo ari Makauruni izindi zose ziri mu matsinda Arahiri Future Pyramid na Zamalek ubundi iri Makauruni niyo yivanzemo none se biba byaragenze gute ngo ino ekipe yivangemo nuvuga ngo yajemo nyine hariya kubera ko Zamalek ntabwo irakina match yayo ya 16 ni ikina iri tigira 28 banganye nuvuga ngo uko zikurikiranye ku bundi uko zabaga zikurikiranye ni karaga kipe kivanze zose ziri mu matsinda ya Champions League kabisa ni nama ekipe tumenyere akomeye cyane nka ka Pyramide na kaje ubundi ariko kamaze kugera finali inshuro ebyiri champion ya Misiri se buriya ngo ifite umukiro ufite ubwatsi Eka da. Ehe. Adase no mu Rwanda. Mu Rwanda ntabwo byashoboka. Kubera yaguriye hese. Kitsa funze ikipe yakayita Rio, Rio nago byashoboka. Ah, ndo mu cyakabiri yara Ivoire. Ivoire Olympique nayo nabonye iri mu myanya 6 gutyo nako. Yaje bazi tuzi kizayobora. Ntabwo waza gukina undi yuje gukina cyambere nka kuri cyakabiri uhitumera nka Sunrise ugafata abakinnyi bakina cyambere ukabahisi. Kuri sisteme Sunrise. Kuki se wahera hejuru? Kugira ibyo ugarukanye. Kuko umupira rega ntubeshya, nuvuga ngo urakinisha abakiri bato se. Bazahangane bate hanyuma reka mabwire ko rero muri cani Algeria ku munsi w'ejo yagize muri kimwe cya kabiri kirangiza ise ku ikipe ya Cote d'Ivoire ufana Cote d'Ivoire yadukoreye oya bana Cote d'Ivoire kukwangira ikipe ya Maroc se yigiza so kugeza ubu ngubu niyo bakabaye bahanganye Maroc yigize so cyori barayihorera irya forfe nyinshi cyane unavuga ko iza kuza wenda twari kuvuga ko hari uhanganye na Algeria ariko kugeza ubu ngubu Algeria rwose imeze nk'ifilimu nyamara 99 kwijana iragifite Algeria rero ako match abana Senegal aho bazahurira na Senegal aho bahurira ni finale hanyuma rero ikipe y'igihugu ya Algeria yageze muri kimwe cya kabiri ku munsi w'ejo itsinze Ivory Coast igitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Aymen Mahius kuri penalty mu minota 96 umukino wabonetsemo amakarita abiri atukura kuri buri ruhande
buri timu yabonye umutuku hanyuma umukino wakurikiye bace yari ikomeye cyane umukino wakurikiye ni Senegal yatsindaga Mauritani igitego kimwe ku busa cyane segonda 34 kuri penalty yatsinzwe na Lamine Camara wamubonye Lamine Camara number 5 yambaye nimero ya Idriss Gana Gueye nimero 5 urumva ubundi yabonye nimero 5 Senegal meta mvuga ati uyu mwerano wa Idriss Gana Gueye rwose hanyuma rero Senegal yise ijya muri kimwe cyakabiri kirangiza gusa nubwo batsinzwe rutazamu wa Mauritania Hemeya Tanje ni wabaye man of the match. Bintu byajyaga bibahora ikipe itsindwa ariko umukinnyi wayo akaba man of the match. Dore ngo rutahizamu ukomeye cyane Hemeya Tanje niwe rero wafashe iri radorari rwose amadorari ijana n'ijana ngira ngo babahereze. Ese difference ya Algeria na ekipe ya Misiri ikunda kubiye kubera ko na Algeria kuva Shani yatangira ubona ko irimo iratsinda igitego kimwe ku busa kimwe ariko n'ibitego byararumbye muri icani ni bibiri ni wasanga bibiri kimwe bitatu ko bitatu byaragezemo ako nta bine byabonetsemo agari byinshi ariko uzatinye buri ikipe itsinda igitego kimwe gakye gakigenda iterekamo iterekamo experience yo gutwara igikombe ni nari buri ikipe izatwara igikombe ibona ka itsinda kamwe kigende mukanganya mukajya penalty kagute se ni umwe ariko Algeria dusanzwe tuzi agari umwe ariko Algeria bino bihugu byabara bikibazo cyabo iyo abakinnyi cyane na rutahizamu babo uribuka uyu mupeti wabaye MVP muri cyane heruka w'umunyamaroc direct ikipe zo mu Faransa aramushakaga ahita gukina muri Aziya ikipe ya Napoli yaramushakaga aranga numva ngo bo abakinnyi babo iyo yigaragaje cyane batayizamo bita bajyana hanze direct bita bagiburaye none ugasanga nk'abakinnyi batsinda ibitego ntabwo turumva wena nk'umukinnyi ngo yatsinga umutop score wa championnat ya Maroc ngo ufite ibitego 33-25 numva ngo n'abakinnyi babo iyo numva ngo ikintu bitaho cyane abatazamo babo babonye ari kwitwara neza ni direct bita bamutwara kuko ngo ngo ibaze nka Mauritania ni gute itsindwa ariko man of the match akaba umukinnyi wabo Ruvango uyu tayari nabwo ari ni bihugu by'abarabu abataka babo babonye donc ikintu kibacuruza n'abataka iyo babonye yitwaye neza no gitaba mu bya kumutiza mu byiciro byo hasi hari akubuga nibura ugasanga rero bagira crise yo kubona ibitego mu cyane mu match mpuzamahanga noneho bikagaruka iyo bari gukina mu equipe nationale usanga bahamagaye kugira uzabona rutayizamu wabo ukina imbere mu gihugu niyo afite ibitego 50 ntago ashaka kukandagira cyane ringiye kukubaza se byaba ari ukubera ko bano bakinnyi bakina imbere baba bafite barutayizamu benshi hanze yego none ugasanga abo bafite imbere mu gihugu ni bake none niyo bahamagaye equipe nationale ivanze ugasanga nta rutayizamu n'uyu n'umwe bafite ukina imbere mu gihugu reka tuvuge ko nabo igihe cyabo kizagera ko baracyakina imbere mu gihugu exposure kuko ndimo witwara neza muri notion niko ubona ekipe hanze isoko rwose riba rifunguye hanyuma uyu munsi rero Madagascar iranigana na Mozambique saa 12 hanyuma saa 3 Niger inagana uwikunda Samuel ayisifura ari katikati niyo muri komeye Samu rero uwikunda wamubonye the number 1 cyane no shane navuga ko yamubereye cyane rwose ko guhera kuri match ya mbere ya Algeria yarari mu kibuga kugeza n'ubu ngo urabona ko arahari rwose agenda ajya kuri matches zikomeye si ukuvuga ngo ni matches zoroshye natekumvirizo bambwira ko ashobora no gusifura umwanya wa gatatu really yaba ari amakuru meza kuko demo uko witwara neza muri ano marushanwa ni nako n'ubundi wende ejo bundi twamubona mu gikombe cy'isi bari kumutyaza kubera ko azi n'uzasifura match ya Mamelodi Sundowns na Koto Sport tariki 17 z'ukwa kabiri hariya muri Cameroon mu matsinda ya Champions League bari kumutyaza rero wikunda Samuel Rolex kugira ngo azabe ameze neza ariyo kumwe na Dodosi na wari hari Dodosi rero mutuyimana Diedon kabisa hanyuma rero ni gutyo gahunda azifashe kabisa ubwo rero ikipe muri uyu mukino wa Algeria niwe witwa Mahius niwe wanatsinze igitego y'imini Mahius niwe wabaye umukinnyi w'umukino hanyuma kigomba kumenya nuko iyi mikino ya Cani ushobora kuyikurikira kuri Canal Plus. Ho Canal Plus ni abantu bacu kabisa. Ubwo rero katugereze turebe hajye bohaye amahirwe Algeria. Yeah. Niyo gutwara igikombe. Njyamye kuri Senegal rero. Imwe muri zo bahuriye finale ruzambika. Yeah. Mvuga ngo keretse umwe agize ibyago ndakavuga. Agakubitwa muri cyaka cyo kabiri. Afite amahirwe yo kugerayo. Finale rero ni kure. Reka dutegereze. Tuzareba ikizava. Sinzi mpamvu ntaba interested cyane gusa ntabwo kubera ko ikipe zo mu karere zavuyemo zose ama ikipe mu karere arimo Ethiopia yarakubiswe irataha Uganda irataha Uganda yaratashye u Rwanda ntirwagiyeyo Tanzania ntayo ndi cyane ishyuha mu Rwanda iyo amavuba ariyo
Ziyabo ngo turi kuvuga tuti. Cyangwa ni iki cyo cyatuma umunyarwanda bamotive usibye gukunda umupira. Nyamwambo tubireba naho ubundi. Iyi cyane ntabwo abanyarwanda bayitaye kubera ko wasangarana kandi ubishyushye. Wende kiri kiri gutuma tugarukaho cyane ni Sam wacu na Dieudonne. Kubera ko ibaze noneho yaba Sam ariyo na Dieudonne ariyo dodosi n'amavubi ariyo. Yageze kimwe cyakana uko amavubi ajya gera kimwe cyakana. Ntabwo yari ko ari ibindi bindi. Ubutwari kuba dushyushye. Iro no mukino samu yigeze gusifura wa sifaxie kera za 2020 angahere mafata ibyemezo isifaxie yose yigeze gura na Ice Kigali imurutaye zamugira ngo uramwibuka wita soka sokal sokal ubwo rero gutse bimeze no gutegeza samu nimugoroba kabisa turaho turi imbere ya Canal Plus twigaragaza tureba ku gahunda zifasha ariko mbabwire ko turi kiri muri gahunda ya tsinda pay ni gahunda rero iruta izindi kimanje resort kijyanye kabisa no gutsindira ibihembo bitandukanye uyu munsi modoka iratangwa witwa Harerimana Calix hari ya Musanze iri modoka kabiri itashye umva ko n'abanyamahirwe cyane ariko arabantu bavuga ngo nge nabo nakina koko ibintu biba bifite banyira byongo oya bara mixing hano usanga rwose ushaka gutsindira imodoka kabiri ubwo rero ya modoka ya gatandatu ya Hyundai Tucson yarayibonye nyirayo kabisa nimugoroba bamuhamagaye aravuga ati ndi tayari ubwo rero ntawundi ni Harerimana Calix utuye Musanze ubwo muri Calix bari ku abo bari ku byina yaba ati wa muhungu wo kwa kana Calix ndi ubwo rero imagine nawe yayimanukanye niba Calix rero yayitsindi nawe birashoboka rwose umunsi jori kana kanyeri 5-6 urwego ubu murategereje wenda amahirwe yanjye azaza nabwo arangeraho ariko ndacyategereje wabona ntombo iyo modoka cyangwa nawe wamenye iyo miliyoni itangwa buri munsi yego uyu munsi rero wicika intege kuko imodoka ziracyari hasigaye enye urango zari icumi hashishe zimaze kugenda hasigaye zine enye kandi rero akanyenyeri 5-6 urwego ugiye mu banyamahirwe bazatsindira imodoka ya 7 tariki ya 5 Gashyantare cyane yarayirangiye nibwo tuzamenya ubwo nacika intege ubwo ndakomeza nyine kuri wa 6 rero hari abanyamahirwe bakiniye token zabo ku wa 5 bagomba gutsindira ibihembo baratsindira ibirimo iyi modoka nitangwa haratangwa miliyoni ya Minerval hatangwa miliyoni imwe itangwa buri munsi hatangwa smart TV kumwe na bluetooth speakers hanatangwa amagare 5 y'abanyonzi ndetse na smartphone 5 uwe rero niba utarije muri tsinda pekana kanyeri 5-6 rwego kurikiza amabwiriza kugira ngo uzatsinde ejo mubaza ahabwa moto moto Victor urumva TVS Victor inshya 0 km abantu ba bankamunye ntware Rick ibintu bya moto urabizi ni 0 km ibitarana bayizana itara nta n'umuntu uragendaho bugari ibaze kwitombora uri nk'umumotari icyane ugatombora igare uri umunyonzi amata bo cyane mufite kabisa nko gutumirwa mu birori na masera kabisa biba ari ibintu byiza cyane uretse iyo motore zatangwa ejo hari na miliyoni imwe smartphone 5 ndetse n'amagare 5 y'abanyonzi ndetse na smart TV abatsinze rero bahamagarwa live saa moya mu mibyizi kuri RTV Magic FM Kigali cyangwa tubwo ni KS2 Magic Sport TV ndetse na BTN TV hano katikati live muri weekend bikorwa saa 11 z'umugoroba hanyuma kandi nimero y'amagara batsinze ni 0-792-445 hanyuma mu gihe hajemo amadidane byakucanze hamagara 0-788-024-001 iyo bayita tsinda pe nawe wayegukana ntawe byagenewe cyane ufite ayo mahirwe gusa buri wese afite kuba yabikora kandi bigashoboka cyane reka rero dukurikire ubutumwa bwa Matera Dodoma ndetse na Canal Plus tugaruke mu kanya dukomeza n'ikiganiro cyacu tujya muri FA Cup kipe Arsenal yahuye n'umugabo ayicaza he ku gasambi Matera Dodoma ndetse na Canal Plus tugaruke mu kanya Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho Kiofel Magodoro Dodoma Itaraboneka
byahageze yego rusine tsinda imvura y'ibihembo ngiki gihe cyo gutsinda tsinda pe tsinda wongera rutsinda tsindira miliyoni imwe buri munsi tsinda pe tsindira moto byirizo ubwoko bwa TVS vigita buri cyumweru tsinda pe tsindira imodoka imwe ya Hyundai Tucson buri munsi cyumweru tsinda pe tsindira smartphone eshanu za Samsung buri munsi tsinda pe tsindira na televiziyo za smart zizaza na decoder na bluetooth speaker buri munsi gutsindira ibi bihembo kanda kanyenyeri 5-6 urwego ukurikiza amabwiriza waruzi gukukinnye ubu ufite amahirwe yo gutsindira miliyoni ku munsi kandi wakoresha umurongo wari wo wose tsinda pe wabyegukana nawe wabyegukana Rubyiruko dufatanye twirinde turinde n'abandi virusi itera sida Tariki ya mbere Ukuboza buri mwaka Rwanda rwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga wo kurwanya sida uyu mwaka mu Rwanda insanganyamatsiko iragira iti rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida Umuhango wo kwizihiza uyu munsi uzabera kuri stade ya Huye ari nabwo azatangizwa ubukangurambaga bwo kurwanya sida buzamara amezi 6 kuri uwo munsi kandi hateganyijwe ibitaramo by'abahanzi mukunda nka Ariel Ways Mico the Best na Bushari hakazaba n'umukino w'umupira w'amaguru uzahuza urubyiruko habeho kandi n'imurika bikorwa rizatangirwa mu dukoresho two kwipima virusi itera sida n'izindi serivisi ndetse hanatangirwa ubutumwa n'inama zo kwirinda sida uyu rero ni umwanya mwiza wo kongera kutwibutsa twese by'umwe hari ku rubyiruko ko sida ntaho yagiye tukaba tugomba gukomeza guhuza imbaraga mu kuyirwanya nidushyira hamwe nta kabuza sida tuzayitsinda ubu butumwa nubwo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ishami ryacyo rishinzwe kurwanya sida mu Rwanda Yeso agatsiro nyuma kumva ubutumwa butandukanye rero bijyanye na gahunda ziba zihari harimo gahunda tsina pe mwayumvishe gahunda RBC yo kurwanya sida mu bukangurambaga rero Rwanda rwifatanyije n'isi yose babwira bati rero rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida barabwira kandi ko ubuzima buzira sida ari shema ryawe sibyo jori nibyo wowe bigenze ute kugira ngo wirinde sida ko nanzi kuri urubyiruko ndifata iyo bigeze extra time bigenda bite ubwo nyine uwumva bizajya muri extra time hari izindi ngamba zo iyo bagiye bigiye muri penalty bigenda bite agakingirizo hari ari kitindi niki hari ukwifata ari ukwifata rero kutabikora hari ukwifata kubera kutabyirinda zina kubera kwirinda cyane hari ubudahemuka byangwa ibyo ni kubashakanye nago ndashaka uwo icyogomba gukora n'ido ibikureba no kwifata no gukoresha gakingiriza cyane cyangwa uragati ndifata ariko nibyanga nzakoresha gakingirizo nibigera muri extra time uvanga habaho haba gukoresha gakingirizo kwifata n'ubudahemuka ubudahemuka ni kubashakanye ariko by the way ubwo ni kubashakanye ariko none nsanga burya ubudahemuka utabutangiye kare wazabyiga se wabuye mukira nde kandi utarashaka ndegumenye ko umwana apfa mwiterura uravuze ngo kandi uravuze ngo uri kudushishikariza ku gutangira kwimenyereza kudahemuka wihemukira nyine your future wife cyangwa your future husband if you don't have bigenda gute cyose nawe ndiguye mu Ntacyo buramira No nawe nawe nge nabandiguye mu kiri Rega nyine ibi Se nyine no kwirinda ku giti cyanjye Rega ubudahemuka buhera mu mutima w'umuntu nago buhera guko ngo nuko ngufite umwashakanye Ukabitekereza Eh ukavuga uti reka njimenyereza Menye uko nzifata Ejo niba ngiye muri misiyo wenda kure kuri match wenda ya Mukura na Rayon Sport ndi burareyo Sinumve ko ngomba kurarana Aho ngomba kurara Ndiko n'undi kurarana ntabwo ari byiza n'ese uba wajyanye nande Icyo gihe rero utabyitoje niyo nashatse niyo nakoze urugo ujya muri misiyo y'akazi ukumva ko utagomba kurara wenyine rwose kandi ibyo bintu nibyo bisenye ngo ntabwo ubudahemuka rero wakomeje kubyitoza hakiri kare Mana ishimwe ko ntawe tujya tujyana uyu mushaka no kutujyana ukamusangayo ariko se ubwo ukoresha cyo bita kwifata so reka twigire muri FA Cup ariko mbere ko tujye muri FA Cup ndashaka umbwire kuri Arsenal gatoya Arsenal uko ihagaze ngo muri champion ni ikipe muri ko yanatsinzwe wenda abafana bari kuvuga ati ikipe yaducitse n'ikintu nta byadanze byaterwa wenda nicyo umutoza Arteta ashaka Arsenal yakoyashakaga kuva muri FA kuko nkurikije imbaraga bakinanaga
ntago bagaragara nk'abantu bashakaga kuvamo ariko nanone niko bavuyemo nagari byacike ariko kandi nanone ukamenya ko batatsinzwe n'ikipe y'akana ari ikipe yoroshye batsinzwe n'ikipe y'abagabo City ni Manchester City urumva muri championnat so far so good kubera yuko ku mwanya wa mbere ekipe bagiye batega ama ekipe agiye atandukanye akomeye ubu ngubu ikigugu cya mbere amaze kukisasira ni Manchester United nubwo navuga ko kugeza ubu ngubu haracyari urugendo rurerure kuri ekipe Arsenal ndetse urebye fixtures z'imikino izo zikomeye kurusha izo imikino imaze gukina ariko nanone hari icyizere bitewe n'imikino yagiye ikina yatsinze Liverpool yatsinze Manchester United City irimo irayitsinda bigoranye ubona ko hari icyizere nubwo ntahamya yuko igikombe izagitwara ntabwo najya ntabwo uyiha amahirwe gutwara igikombe bitewe na fixtures ifite zigoye zimeze nk'izari birashoboka ko yatsinda ekipe ikomeye yatsinda iyo City yatsinda ariko ikagwa hahandi umuntu atatekerezaga mu mupira w'amaguru rero bibaho kandi niwirengagize ko umuntu uri kwihumekera mu mugongo ni City Manchester City yego ntabwo iri mu bihe byiza kugeza ubu ngubu ijana ku ijana ariko irimo iragaruka wajya no kureba abakinnyi ifite n'uburyo imeze isa nk'aho iri avantaje kuri imbere ya kipe ya Arsenal ariko Arteta ari mu murongo mwiza hari ibintu ari kubaka kandi ubona ko mu myaka itanu iri imbere bizarya igira icyizere hari icyo bizabyara hanyuma ubona ubwo iyo umuntu akenshi avuze Manchester City na Manchester United bari aho ngaho na Newcastle reka tujye kuri Newcastle. Newcastle ni ikipe ishobora kuzazirika mpaka Big Four iyibonye. Of course. Ni ikipe mu by'ukuri nubwo uno mwaka biragoye kuko inyuma yayo hari Manchester United. Hari ikipe ya Liverpool iri aho hafi na za Tottenham n'ubundi zisanzwe ziba muri Big Four ariko ubona ko ni ikipe yashoye. Imbaraga yashoye muri ino shampiyona ziragaragara. Ikisabwa ni iki rero birasaba umutoza ukomeza kugenda muri iyo filozofi yabo ndetse no kugira consistency y'abakinnyi ntibatakaze abakinnyi cyane yes nibyo ubucuruzi mu Bwongereza nibwo bareba cyane ariko nanone ukamenya ngo ese nimba ntakaje umukinnyi ndaza no kumusimbura umeze gute mu myaka nk'ibiri iri imbere turabona Newcastle iri muri Big Four hanyuma tujye kuri Manchester United iyo noneho ni ekipe ya Manchester United nyuma y'igihe kirekire itasobanukiwe ibyirimo navuga ko ubu ngubu ibihe Chelsea irimo nibyo Manchester United yari imaze igihe irimo nyuma y'icyo gihe kirekire itazi gahunda n'iki navuga ko kugeza ubu ngubu yamaze kubona umurongo w'icyo ishaka igisigaye rero ni ukwizera umutoza no kumuhereza umwanya agakora ibintu bye cyane ko imwe mu myanzuro afata cyangwa se abakinnyi azana turimo turabona biragenda byose bibyara umusaruro bivuze ko mu gihe kiri imbere turaza kubona Manchester United ifite umwihariko wayo cyangwa se yagaruye identity ugereranyije n'imyaka itambutse twabonaga Manchester ihari ariko idahari hanyuma gutakaza Cristiano Ronaldo bakamusimbuza Wout Weghorst hari cyubona bizatanga kirenze icyo Cristiano Ronaldo amutegereje cyangwa ni igihombo kinini kuba Cristiano Ronaldo kiri muri Manchester United nta gihombo mbona kuri ekipe ya Manchester United burya iyo ugiye kubaka cyane cyane kuri aba batoza b'abahanga cyangwa bakunda twabonye bagenda bagira projet zitandukanye gushaka kubaka ibintu byabo mbese wubaka uhere ujya ushaka abakinnyi cyangwa se ushaka abazagufasha muri iyo projet cyangwa muri ibyo bintu urimo urashaka kubaka gutakaza Ronaldo rero mbona ko ntabwo yabikoze atabigendereye yabikoze abishaka yari abizi neza kubera iki rimwe na rimwe iyo murimo murubaka bisaba ba bantu batari buze kukugora ba bantu muri bujyane uri bubwire iki ngiki abcd bakacyumva direct bitewe n'uko ushobora kuba wafata yenda umukinnyi ukamutransformamo ikindi kintu cyangwa ni umwataka ukamugira umudefense cyangwa ukamugira umumediateur ibyo byose rero mbona ari byo Erik ten Hag yagendeyeho ajya gutandukana na Cristiano Ronaldo ntibivuze ko atari umukinnyi mwiza ariko bijyanye na proje ze cyangwa icyo ashaka abonaga ko bitazayihura hanyuma rero igitego cya Nathan Ake nicyo cyatumye rero ikipe ya Manchester City itsinda Arsenal igitego kimwe ku busa umukino rero waraye ukinwe indi mikino ihari ni wa Rishari akina na Leicester City saa munani n'igice Accrington Stanley akina na Leeds United saa munani n'igice nicyo kandi ikipe ya Sheffield Wednesday ikina n'ikipe ya Fleetwood saa kumi n'imwe kabisa ubwo rero iki gikombe bavuga ko
agakipe ka Man City kazagiterura yababeye aka kanya nako precise biragoye gusa gusa kubera yuko City nayo kugeza ubu ngubu ntize igikombe nubwo wenda Arsenal tutazi nimbiza guma ku mwanya wa mbere ubu navuga ko kuri Pep atekereza kuba yabona iki gikombe nta cyabitwaye akagiterura kugira ngo aramutse anagize ibyago yizigamira kirikare umuntu uri ku mwanya wa mbere baragiye bamutega iminsi kuriya na wamenya ashobora no kugumaho rero Pep abuze shampiyona akaba yabona iki na gikombe ntacyo byaba bitwaye cyane ya no kuba yizigamiye agaturisha abantu hanyuma rero ni gutyo gahunda zifasha ara mu gihugu cy'Ubwongereza kabisa hanyuma rero kwangubwire ko uwitwa Kieran Trippier yamaze kuba yongera amasezerano mu ikipe rero ya Newcastle ni ikipe abere kapiteni Trippier rero bamuhaye amasezerano za mugeza mu mwaka 2025 ni deal nziza kuri no ekipe Newcastle cyane cyane kitanabuza amafaranga Trippier ni umukinnyi mwiza ufite experience yego ni imyaka ye nago uburyo akina ni imyaka afite nago ubona bidahura muri ekipe y'igihugu asa abanzamo cyane rwose ubona ko ni experience bakomeje kugumana yego ni gahunda rero y'abaherwe bakabisa bahariya muri Aziya bakomeje kuba bamuryamaho kabisa bavuga ati rero uzakomeze dusedire Trippier rero imyaka 22 yageze muri Newcastle avuye mu ikipe ya Atletico Madrid mu mwaka ushize. So hanyuma ugikurikira champion ya NBA? Yego. Ufana ikipe se muri NBA? Golden State. Golden State warazi rero yarani natsinze. Reka tugiye muri NBA. Ikipe Indiana Pacers yatsinzwe na Milwaukee Bucks yaba Antonio. Onyamanota Antonio yatsinze ine rimwe. Rebound 12 akora assist 6. Terago Giannis Antetokounmpo nawe namumenye kubera champion we mwaka nibwo namukunze kubera uziko nguyu ari mu bakinnyi we na Stephen Curry turaza kumugeraho uri ya Giannis ari mu bakinnyi batanu his excellency yavuze ariko gutangaza ko ikipe ya batanu nuvuga ngo yavuze Stephen Curry avuga Giannis avuga LeBron James ndininde yavuze kanumva sara abakongwe gusa yavuze bakinyi batanu yabivugiye hano muri hano muna ya nama ya FIBA anyway no cyabiye kuko urebye n'imyaka afite si myinshi cyane nge rero birani kunda Stephen Curry na nyakwigendera inyuma ya Golden State ushobora kubona reba Lakers ariko atari uko nyikunda cyane kubera ko yigize guca mu mukinnyi nkunda cyane hanyuma rero undi mukino ikipe ya Oklahoma City Thunder yatsinze Cleveland Cavaliers 112%. Hanyuma iyo wabone ba Stephen Curry rero Golden State Warriors batsinda Toronto Raptors ya Masai Ujiri Stephen Curry yaragarutse ameze neza imvune yarakize yatsinze 3-5 akora rebound 7 assist 11 anatera 3 throw cyangwa se yateye amanota 3 inshuro enye yabikoze inshuro enye muri match yagarutse inshuro enye 3 ubwo ni amanota 12 amanota 3-5 yatsinze harimo 12 yakuye muri 3 points hanyuma akaza ikipe ya Minnesota Timberwolves yatsinze Memphis Grizzlies 111%. Hanyuma ikipe ya Miami Heat yatsindaga Orlando Magic 110 ku manota 105. Mu gihe ikipe ya Philadelphia 76ers yatsindaga irakina na Denver Nuggets saa yine mu kanya kabisa z'umugoroba. Ubu ni umukino wa Cleveland Cavaliers Toronto Raptors na Golden State Warriors ikinyuranyo cy'amanota 129-117 manota 12 yose ruvuga ngo mu manota izira 3 throw yateye kari nizo zabaye difference ya muri manota kuko ni manota 12 yagiye muri byerekana umukinnyi impact y'umukinnyi kuko muri no minsi Stephen Curry yarafite imvune Gordon yatsindwaga ejo ukabona biranze bajyaga no mu byo bita overtime ugasanga bongeje 5 ikabikubitiwemo ubwo rero kuba yagarutse urabona ko mu manota dok amanota barushije Toronto Raptors nayo yatsinze ateye amanota 3 cyita gutera 3 ni bita bikwereka yuko akeneye backup akeneye undi mukinnyi ushobora ko wagira ijya kuringa wafata nka Giannis akamushyiramo hariya yabari ikipe yise
So reka rero nshimire afite n'uruhu rwa turi kumwe bose barimo Gorilla Games Sana Juice Interco Feeds Sofa Right Rwanda Form nziza View Guest House kabisa niba mushaka gusohoka rero musohokera nawe juri kabisa shiri wawe ntazagira hande hana kubeshya beshya akujyana mu bibanda ho akujyana nziza view matera doma ari habaye Canal Plus hanyuma ndetse na gahunda promotion ya tsinda pe turi kumwe kandi na RBC muri gahunda y'inzoga z'abato ndetse na gahunda yo kurwanya sida hanyuma rero kambashimire juri wakoze kwitanga nago byoroshye ku muganda kuboneka niki niki amahirwe mfite nuko utanywa kuko uri kugera ngo banasindirire kwa gatanu abantu kwa gatanu w'umuganda abantu bakunywa cyane ngashanga n'ubundi seka ariko twese tura ahubwo kwibaza ngo ibyo tunywa yeah ubundi bavuze ukana karanywa bita wibaza nini cyane bari ibindi bi dushimira na Jeffrey kubanga bw'ibyuma nawe agenda tuvanga vangira kabisa ibintu uko bigaragaza zifashe ishobora rwose kurikiye barimo umunyamwari bitwa ba papa brava muri zone za Amerika bitwa ba prosperity ya nibera mahoro Judas ubwo rero katubashimye tuzasubire kuwa mbere muri sports zone kuwa mbere bagira ko sports zone kuwa mbere ya gatanu saa saba kugeza saa munani hanyuma ubwo turaza kugeza saa tanu uko tubiyeje uyu munsi reka rero imana ibarinde abafana mujye ku bibuga mujye kureba uko amakipe yanyu ahagaze ubwo natwe mu kanya tuba tunyanyagira dushakaho tujye kuba turebera imikino kugira ngo kuwa mbere muzafite icyo kubabwira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi